ndamubwira rero muri idini ya Isilamu twemera yuko umuntu wasozereje intumwa n'abahanuzi ubanuzi bukarangira ari Muhammadi. None ngewe nahera hehe? Imisatsi y'abahindu, imisatsi y'abashinwa, imisatsi y'abandi bantu basenga izindi mana zitari umuremyi w'ijuru n'isi, umuntu akahagurukana imisatsi ye yikuyeho karande akayohereza hariya, undi yavanyeho ibyabo akabishyira hariya, undi yikuyeho iby'iwabo abishyira hariya, byose bagahuriza hamwe bakajyana mu nganda, inganda zigatunganya ibyo bintu cyangwa se bakabigira iyo misatsi bakayizana bakayigurisha abantu. Noneho rero za mbaraga z'imyuka mibi zo muri bya bihugu hirya no hino rero ndagira ngo banze utubwiye icyo gihe wari ufite abagore batatu. Ukimara kwakira agakiza, kwakira Kristo umwana w'umukiza w'ubugingo bwawe, Bibiliya itwereka yuko nyine umuntu akwiriye kuba afite umugore umwe, kuba afite abagore batatu. Ibyo bintu wabyitwayemo gute? Byagenze gute? Numva ngo Sheikh wari warakijijwe yabivuyemo, yarongeye asubira inyuma, yisubirira muri Islamu, iby'ubukristo abivamo. Menye impamvu nuko byagenze. Zaburi nshya. Yes, bakunze Zaburi nshya, turabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, ndabifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe. Nitwa Plaisir Ntaganzwa. Imana iduhaye undi mugisha wo kongera guteranira imbere yayo tuvuga ineza n'imbaraga zayo. Tugize umugisha rero ukomeye cyane, twongeye guhura n'umukozi w'Imana nyuma y'imyaka myinshi cyane, nyuma y'igihe kinini cyane tutabonana. None Imana yongeye kuduhuza tutishwe n'ibyaha. Reka mwakire mu izina rya Yesu Kristo atangira dusuhuza, atwibwire dore abantu bari namwibagiwe, hanyuma tuze kugira umugisha wo kumva icyo Imana ivugana natwe muri iki kiganiro tugiye kugirana. Amen. Amen. Bakunzi ba Zaburi nshya, ndabasuhuje cyane mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Mugire amahoro y'Imana. Ndi wa mukunzi wanyu, umuvandimwe wanyu, inshuti yanyu, uzwi ku izina rya Sheikh Bizimungu Ali Yusufu Abdallah. Ubundi ariko ni Bizimungu Joseph. Nkaba rero ndi umuvandimwe wanyu wavutse ubwa kabiri, muranzi batanzi, niyo mpamvu mbabwiye amazina yanjye. Abandi bamperuka kera cyane, ndi hano kuri Zaburi nshya naje gutangaho ubuhamya. Yego. Nahakoreye ibiganiro bitandukanye birimo ubuhamya butandukanye bwo guhamagarwa kwanjye. Yego. Amen. Imana iguhe umugisha, tuguhaye ikaze. Ndagira ngo mpite nkwemerera utangire dusengera. Ariko mbere kudusenga, reka manze mbwire abantu badukurikiye yuko hari company yitwa Main Tours Limited irimo irafasha abantu kubona amatike y'indege, babakatisha amatike y'indege yo mu bihugu byose, hanyuma babafasha kuba mwabona imodoka zo gukodesha uri hano mu Rwanda, kubona imodoka zo kugura, ndetse babafasha no kuba mwabona appartement ku bantu baba baturutse mu bihugu byo hanze, ndetse n'amazu yo gukodesha asanzwe. Ubakeneye rero ushobora kubahamagara kuri 0788 37 37 69 bakagufasha, cyangwa se ukabasanga ku biro byabo aho bakorera muri Saint Famille. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Hanyuma ntago twibagiwe n'abantu bakora indirimbo z'amashusho, ukeneye ababigufashamo turahari kugira ngo tubigufashemo. Twebwe nka Zaburi nshya Media turagufasha, tuyafasha amakorali, turafasha abantu ku giti cyabo, turimo turafasha amagroupe, amaworship team, ku buryo rwose ibintu bimeze neza. Nawe nidukenera uzaduhamagare tuzabigufashamo bigende neza cyane. Reka twakire rero Sheikh adusengere Imana, hanyuma noneho tuze kuganira neza cyane. Amen. Turagushimiye Data wa twese, wowe mubyeyi wacu udukunda cyane, izina ryawe ni ryera kandi urakiranuka cyane. Nyakubahwa, tugushimiye uyu mwanya uduhaye, wemeye yuko nongera kugaragara imbere ya kamera kuri Zaburi nshya. Ni ukuri uhabwa icyubahiro. Hari hashize igihe kirekire, rero ngushimiye kubwo kongera kunyemerera, ukanyemerera guhura n'abavandimwe n'inshuti, uganyemerera guhura n'abashiki banjye na bene Data. Uhabwa icyubahiro rero Data. Ndagushimiye kubwo ubuntu bwawe n'umwuka wawe ukomeje kubana natwe. Rero dushyigikire muri aya masaha, muri uyu mwanya tugiye kuganira aha, ikiganiro dukora kibicungura imitima ya benshi, kibakomeza muri uru rugendo, kandi umwuka wawe ariwo udushorera, imbaraga yawe ariyo idufasha. N'ubundi hatabaye wowe ntacyo twakwigezaho. Turakwakiriye muri aya materaniro, muri iki kiganiro cyacu, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen.
Amen, urakoze cyane. Hanyuma iminsi ibaye myinshi cyane tutari duherukanye rwose, igihe cyari kiba kinini, ndabizi neza ko n'abadukurikiye hari ushobora kuvuga ati uyu mugabo namuherukaga kera cyane. Twagiranye ikiganiro cyiza, utubwira inkuru y'ukuntu wakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, uvuye mu idini ya Islam kandi ukaba wari umuntu ukomeye muri ryo, wari umuyobozi uri sheikh. Ngira ngo ubwo buhamya abantu barabwumvise benshi baranafashwa cyane. Ariko kandi nanone nyuma yaho twaje kumva inkuru y'incamugongo, cyane cyane kuri njyewe numva ngo Sheikh wari warakijijwe yabivuyemo, yarongeye asubira inyuma, yisubirira muri Islamu, iby'ubukristo abivamo. Iyo ni imwe mu mpamvu yatumye ngushaka, maze kubimenya nabaneka ngushake tuganire menye impamvu nuko byagenze. Sheikh, ni karibu. Bimeze bite kuko uwavuye mu byizerwa usubira muri Islam? Urakoze cyane muvandimwe Plaisir. Aya makuru si wowe uyafite wenyine, ni amakuru afitwe n'abantu benshi, ni amakuru yumviswe hirya no hino, ariko ayo ni amakuru y'igihuha. Ni amakuru y'igihuha, abongereza nibo bayita ngo ni fake news. Ayo rero urumva ni amakuru adafite icyerekezo, adafite ifatiro, yatewe n'abanzi b'ubutumwa bwiza, abanzi bacu baturwanya, batatwifuriza icyiza, batatwifuriza ko tubaho neza, batatwifuriza amahoro. Ntabwo nzi nimba ari uko batifuzaga ko twakira agakiza, cyangwa se wene niba barabonaga ko tutanagakwiriye, simbizi. Ariko agakiza ko twari twaramaze gukakira, kandi ntabwo byagombaga gusubira inyuma, na n'ubu kandi agakiza turagafite. Kandi nize ntashidikanya ko agakiza ngahagazemo, ubutumwa bwiza ndabutwaye, ndabuvuga. Nubwo ntayuka kuri Zaburi Nshya, ariko hirya no hino nakoze umurimo w'ibwiriza butumwa, kandi hari n'amachannels amwe namwe yanyakiriye, dukora ibwiriza butumwa ku mukuru w'amachannels ayo ngayo. Umurimo rero urakomeje, ntabwo ngewe nigeze nsubira inyuma, ntabwo nigeze nanirwa. Yewe usibye no gusubira inyuma, ntabwo nigeze ntekereza gusubira inyuma. Gusa muri uru rugendo, muri ibyo bihe byose, no kugira ngo ayo makuru amenyekane, bamwe bavuga bati yasubiye inyuma, abandi ngo yasubiye muri Islamu. Ayo ni amakuru yatewe n'ibigeragezo byinshi twagiye tunyuramo. Nibyo tugiye kuganiraho. Ariko mbere yuko tuganira kuri uru rugendo umazemo iminsi, navuga ko atari myinshi, ariko kandi nanone sinavuga yuko ari mikeya, ndagira ngo ubanze twa-updating abantu bakubonye uyu munsi wa none. Ari ubwa mbere bakubonye, dore ko waciyeho imyaka myinshi tudaherukanye. Sheikh, ubundi wakijijwe gute? Imana yagusanze gute? Kuko bikunze kugorana cyane kumva umuntu uri mu mwanya nk'uwo wari urimo yakira agakiza. Murakoze cyane ku bantu batakurikiranye wenda ubuhamya, bashobora kongera gusubira mu biganiro bagasanga wenda binaragoye kubigeraho. Nababwira ko umuhamagaro wanjye ni umuhamagaro warugoye. Natangiye guhamagarwa muri 2008, ariko mu buryo butagaragara neza, hazaga mu buryo bw'ibimenyetso. Icyo gihe rero mu buryo bwiza bugaragara bufatika cyane bwagaragaye mu 2011. Uyu mwaka wa 2011 nibwo byagaragaye ko ndi guhamagarwa n'umwami wacu Yesu, waje kunyiyemenyesha akanyibwira nka Yashuwa Hamashiya, umwami izina rye ryo mu Giheburayo. Aranyibwira. Ariko tugitangirana, yabanje kuza agaragara ko ari umuvandimwe wo mu Bayisilamu. Yagaragaye mu ishusho y'Abarabu, aza yambaye kiyisilamu. Ubwo ni mwerekwa aho hari ku manywa y'ihangu mu gitondo. Ntabwo nari ndyamye cyangwa se yerekwa rindi, ryari yerekwa ariko ryabaye ku manywa. Nza kumubona ari mu gitondo, nari mvuye mu isengesho rya Alfajiri, ni isengesho ryo mu gitondo rikorwa n'Abayisilamu.
ubwo rero urumva ko muri icyo gitondo ngiye ngimara kumubona natekereje ko ari umuvandimwe wacu w'umuyisilamu uwo mwarabu muri bara abashekhe bari bahagarariye idini ya isilamu banayitera inkunga noneho mubonye ngira ngo nuwo ariko ansuhuje amaze aransuhuza neza nk'uko abayisilamu twasuhuzanyaga n'uyu munsi ariko bakibikora aranyibwira noneho ansuhuje ambaza niba namumenye ndamubwira ntabwo nakumenye arangije arambwira ati ni jyewe Isa urumva Masih umuhungu wa Maria nkaba n'intumwa y'Imana yego ubwo numvise ko habonetse Isa intumwa ya Allah nkuko Qur'an byigisha akaba umuhungu wa Maria ngengira ubwoba muri Islam habagamo harimo inyigisho ivuga ko Isa ibn Maryam cyangwa se uyu Yashua azagaruka mu bihe by'imperuka azaz noneho rero ndabaza se yabimperuka yageze kuko dutegereje ko azagaruka mu bihe bya nyuma none ni gute yabagaragaye uyu munsi ndakimubaza rero ariko nakimubajije namaze kwicara hasi kubera ubwoba ahamenye icyo hari ku musenyi ndahibuka ni mu karere ka Ruhango niho narindi icyo gihe none ndi gukorera mpagarariyeyo idini ya Islam aho mu karere ka Ruhango icyo gihe muri ayo materaniro yo mu gitondo narindi mu murenge wa Kinihira ahantu bazi abantu bahazi ni ku buhanda aho hantu ku buhanda aho rero ndangije ndamubaza nti imperuka yageze arambwira ati imperuka ntabwo yageze maze kumbwira ko imperuka itageze arambwira ati ni wowe naje njye gushaka ndamubaza se none uranze arambwira ati ndakuzi noneho rero yaje kunyibutsa bimwe mu bimenyetso byabaye cyagiye na kuvuze muri 2008 atangira ambwira ati uribuka ikiganza cyagukozeho kikagukora ku munwa kikakubuza kuvuga ndamubwira nti ndacibuka icyo kiganza rero cyankoze ku munwa twagiye mu biterane bya bindi byitwa muhazara iyo mihazara twari turimo turakora uwo munsi nari butanga ikiganiro kivuga ko Yesu atapfuye yego urumva kandi ko n'ababyizera batyo bazarimbuka nta bugingo bafite niko Islam babyizera yego yego ubwo rero iyo nyigisho ndi mu kuyitegura ko ari nge ndi buyitange igihe nari impagaze rero nitegura kujya kuvuga nibwo nabonye ikiganza cyaturutse mu koko kwanjye kw'iburyo kiraza gikora ku munwa kimboza kuvuga pita mpinduka nk'ikiragi o icyo gihe nibwo natangiye kugenda mbona impinduka ariko nta kintu kigaragara gifatika naheraho ngo mvuge ngo ibi nibi ntabwo nari nagasobanukirwa ngo ni biki yego ubwo rero birakomeza ubwo urumva uwo munsi sinakoze no nk'ejo hakurikiyeho sinakoze nk'ejo ho nafashwe n'umutingito mfatwa n'imbeho kandi izuba ryaravaga abantu bazi ikibungo harava izuba cyane hari ku cyasemakamba ku kibuga niho twari duteraniye rero iryo zuba rivuye nanjye mfashwe n'imbeho abantu batangira kwibaza bati se niki cyabaye yego ubwo ariko impamvu yari iyihe yari yo gutuma nge ntavuga muri ayo materaniro ubwo rero sinavuze iterane birangira ntavuze bigerige rero baza kuntangira ibirego ku muryango w'abayisilamu nkaza i Kigali nkaza kwisobanura ibyo bintu ariko mbona nanjye nkabura ikintu nasobanura navuga ariko nkavuga ko ibyimbaho nanjye ntabwo nze byari byo yego rero byabaye ngombwa ko bankura mu babwiriza butumwa bo mu biterane bampa kuyobora imisigiti ubwo ntangira kuyobora imisigiti ntangira mu karere ka Ngoma icyo gihe rero muri uwo mwaka wa 2008 ntangira gukora iryo bwiriza butumwa rihagarariye imisigiti ubwo nabwo nahuye n'ikibazo cyo kuba najya kubwiriza nagera kuri mimbari kuri mimbari ni kuri altari uko abakristo babivuga sinzi nimba bose ariko bavuga altari hari simbizi noneho ubwo no ubwo nagera imbere nateguye inyigisho ndayifite ku rupapuro ngiye nagera imbere ntangiye kwigisha babyita gutanga hutuba none iyo hutuba ngiye gutanga ngatangira kuvuga ibyo ntateguye yego binyuranye rwose yego nkumva ndimo ndavuga ubutware bwa Yesu imbaraga za Yesu ubushobozi bwa Yesu nkavuga noneho kandi kubera haba hari imirongo ibihamya ya Bibiliya ya Korani
kabariyo nifashisha kabariyo nkoresha oya da irahari ariko noneho nkabiti nkayikoresha utyo ariko atari nje wayiteguye yego kuko ibyo nabaga nateguye gutanga sibyo nabaga ndimo ndavuga oya ubwo wumva numvaga ko hari nk'umuntu waje agafata uburoso agahanagura mu mutwe wanje mu bwonko ibyari bindimo akabihanagura yarangiza agakerekama ibindi yego ubwo rero ngatangira nka nkigishanyo rero nibwo haje kuvukama ikibazo ku bantu bose aho nagiye gutanga ibwiriza butumwa nagiye kubwiriza ibibazo byavutse batase uyu muntu baduhaye n'umupasteri n'umushehe niki yego ariko ibyambagaho nanjye sinamenyaga ngo nibiki uko byagenze yego naza kwisobanura rero nkaza bandeze nkisobanura nkavuga ariko ikibazo cyabaye ntabwo nanjye mbizi ntabwo nzi uko byangendekeraga ati none birumva bizagenda bite ntabwo mbizi reka dukomeze dusenge Allah azatugirira neza ubwo urumva ni mu myizerere yacu ya Islam turakomeza nti ubwo ibyo ngibyo bizatsindwa numvaga ko hari indi mbaraga ishobora kuba inyataka nyine indusha ubushobozi ngo rero byarakomeje bityo kugeza igihe bambaniye mu ntara y'Iburasirazuba ndaza nkorera Kigali ibyumweru bibiri ndangije gukorera ibyumweru bibiri Kigali noneho muri 2011 mu kwezi kwa gatatu ku itariki ya 11 nari mu karere ka Ruhango nyine aho navugaga aho rero niho naje guhurira n'umwami abaribwo noneho anyibwira neza gute rero ubwo rero kuri iyo tariki amaze kumbwira amazina ye nibwo numvise nyine ubwo bamumfashe ubwo urumva nibwo namubajije cyacyo kibazo cyo kuba yiniba imperuka yageze nkuko tubyizera tuti azagaruka mu bihe bya nyuma yego ndangije ambwira ko ati imperuka itageze nibwo yarampaye ibyo bimenyetso ari kugira ngo amunyibwire neza mbashe kumenya uwaje kuvugana nanjye hanyuma arangije ndamubaza none urifuza ko nakora iki arambwira ati ndashaka ko uva mu byo urimo ugakora umurimo ukabwiriza ubutumwa bwiza bwerekeranye n'agakiza Imana ishobora byose yageneye abantu hanyuma namubaza nti ako gakiza ni gute bimeze arambwira ngo uzabwira abantu ibintu bikurikira icya mbere yambwiye yarambwiye ati uzagende umbwirira abantu batanyizera ko ari je mwami nkaba n'umukiza w'ubugingo bwabo nazanywe mu isi no kugira ngo babone ubugingo kandi nibamara kubona ubugingo babone ubugingo bwinshi urumva ko yaje kuri gahunda yaje kuri misiyo ya data amubwiye ati genda abazakwizera bazakira hanyuma icyakurikiyeho rero icya kabiri yambwiye urumva icya mbere ambwiye ko gukora umurimo w'ibwiriza butumwa ryo guhamagara abantu batari batamwizera arangije arambwira ati ngo genda noneho wongere kandi utange icyigisho cya kabiri ubutumwa bwa kabiri arambwira ngo uzambwirire abantu bavuga ko banyizera bankure ku minwa urumva banshyire ku mitima yabo ugira icyo mvugaho ushaka kumvuga wese avuge ariko abikuye hehe ku mutima arambwira ati uzahura na benshi bazi kumvuga neza ariko batantunze ku mitima bavugisha iminwa yabo kubera gushaka indamu kubera gushaka indonge kubera gushaka inyungu kubera gushaka ubuzima bwiza ndetse n'ibindi yego urumva arambwira ngo abantu benshi bamuvuga atari ukubera ko bamwemera bamukunda nta kindi bamukundira ko bashaka kugira ngo bamurireho urumva barashaka kumuriraho nivuga ngo ni ukumurisha bakagacuruza ijambo ry'Imana bakavuga Yesu utanga amafaranga utanga ubutunzi utanga ibintu runaka ugira gute ukora ibiki n'ibiki byose niyo mpamvu ibwiriza butumwa ririho muri iki gihe ahenshi kandi bose babwiriza ubutumwa bumeze butyo ubutumwa bw'ibitangaza ariko yarambwiye ngo icyo si cyo cyamuzanye misiyo ye ntabwo yari yo kuzana gukora ibitangaza misiyo ye ntabwo yari yo kuza gutanga ubutunzi bwa hano muri iyi si cyane cyane ko nawe yavuze ati ubwami bwanjye si ubw'iyi si niba ubwami atari ubwiwe abwa isi rero bivuze yuko nibyo byo mu isi nabyo ataraje kubitanga muri iki gihe cyakora abantu bashobora kubibona bakabihabwa ariko ntabwo ariyo ntego yamuzanye yego noneho rero birangiye urumva mpaye ubutumwa bubiri ngomba gutanga bwa mbere ni ubuhindura abantu batamwizera kugira ngo bamwizere bamwemere kuko aricyo cyamuzanye nkuko yabivuze muri Yohana 3:16 kuko Imana yakunze abari mu isi cyane yatanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho ndetse epfo aravuga ngo ntabwo Imana yohereje umwana wayo mu isi kugira ngo aze kuyiciraho iteka ahubwo yazanywe no kuyikiza arambwira ati rero mubonaje gukiza naba
abo bose urimo barimo n'abandi batanyizera bose barimo isi yose iri mu biganza byanjye kugira ngo nyikize ni mu nshingano ze zari zaramuzanye ubwo rero ubwo butumwa nibwo nagombaga gutwara yego uwo munsi ndamubwira ngo ntabwo bishoboka arambwira ati bizashoboka ndamubwira rero muri idini ya Islam twemera yuko umuntu wasozereje intumwa n'abahanuzi ubanuzi bukarangira ari Muhammad none ngiyewe nahera hehe nibwo yambwiye ati rero Muhammad ngiyewe ndamuruta niyo mpamvu ukwiye guhaguruka ukagenda ukajya kuvuga ibyo ngiyewe nkubwiye kuvuga atubwo uzabivuga nubwo none nzabigenza ati nzakwereka inzira muri ubwo buryo bwiwe rero bwo kuba yanyereka inzira yibwiriza butumwa ku itariki ya 12 yakurikiyeho urumva twabonanye kuri 11 kuri 12 aragarutse aza kunyigisha nubundi ariko nabwo duhura nubundi mvuye ku musegeti nari nsoje amaterane amasengesho mu gitondo kuri iyo tariki ya 12 rero nibwo yinjiye tujyana mu rugo twinjirana mu nzu arambwira ngo ugiye kwandika ubwo ndamubaza ndandika iki ati urafata igitabo wandike ibyo ndi bukubwire atangira kunyigisha anyandikisha inyandiko twamaranye iminsi 3 anyandikisha kumanywa nijoro nimugoroba bwakwira akagenda nanjye nkava mu rugo nkajya mu isengesho rya mangaribi ku musigiti inyandiko ya mbere rero yanyandikishije yarabwaga ngo ubuzima bwa Yesu Kristo muri Koran ubuzima bwa Yesu Kristo muri Koran mu byukuri mu guhamagarwa kwanjye yanyandikishije inyandiko eshatu iyo niyo ya mbere nayanditse muri 2011 inyandiko ya kabiri yayinyandikishije mu mwaka wa 2012 ku itariki ya 25, 26 na 27 z'ukwezi kwa 12 muri uwo mwaka wa 2012. Aho ngaho nari naravuye muri Ruhango ndi mu kare ndi mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Nyabihu mu murenge wa Shira. Aho niho narindi. Inyandiko ya gatatu yayinyandikishije ndi Rubavu mu mujyi. Ku itariki ya 7, ya 8 n'ya 9 mu kwezi kwa 4 urumva 2014. Urumva imyaka yanyuzemo hagati ubwo rero uwo muhamagaro wanje ugenda utyo muri 2012 ariko mbere yuko nandika iriya nyandiko yo muri 2012 hari uburwayi nabanje kurwara ubwo burwayi mburwaye njya kwa muganga kuri Shira aho rero yaje kuhansanga arampishurira nza kuhabonera ibintu byinshi ariho naje kubona none ubwa butumwa bumbwira ko ari abantu bafite ibwiriza butumwa bamuvuga ariko batamufite ku mutima bagamije inyungu niho naje kuboneramo abantu abapastori abaposto ababishop benshi bagenda bakajya gushaka izindi mbaraga bakagenda bakajya ahantu bakarahirira ahantu narabibonye ndabyitegereza ndabibona binjira ahantu ahantu hari kibuga kinini cyane igifitemo ibipande bibiri cyo gipande kimwe bacinjiragamo bakomangaga ahantu bakugururirwa bakagera ahantu hameze nko kuri resepsiyo bakabakira bamara kubakira bakavuga imyirondoro yabo bakamureka akagenda yagera ku wundi muntu nawe akamubaza akamuhakana kameze nka jeto akakajyana ku wundi muntu yagerayo aho yageraga akarahira iyo yarahiraga rero amagambo numvise cyane bibandagaho nuko babwiwe yuko batagomba kubwiriza cyane ku cyaha ntabwo bagomba kuvuga cyane ku cyaha noneho barabwirwa ngo muzirinde kuvuga cyane ku cyaha mwebwe muzagende muvuga ibitangaza n'ibimenyetso muhamagara abantu bazabasanga ari benshi kubera ko mwe mukeneye icyubahiro mukeneye gushimwa n'abantu mukeneye n'ubutunzi ibyo muzabibona ariko natwe tubona abadukurikira kandi bazadukurikira biciye kuri mwe ariko cyane muzitwaze ishusho ya Yesu ariko atari we gutwara ishusho ya Yesu ariko atari we abantu bakaza ko ibintu biri gukorwa mu izina rya Yesu ko ari Yesu urimo kubahamagara ko ari Yesu urimo gukora ibiki ariko atari we noneho ahubwo abantu uko baza ari benshi akaba ariko barushaho kurohama kandi bazi ngo bari kujya mu bugingo buhoraho harimo abo namenye ndabyibuka ko n'ubwa mbere nabavuze kuri Zaburi nshya burana nabavuze kuko uribuka ko ikiganiro ubwa mbere ntabwo twakoranye ibiganiro nge nawe nakoranaga na Pamphile narabavuze rero bamwe muri abo ngabo nyuma yaho nza guhura n'urugamba rukomeye nza guhura n'urugamba rukomeye hari nk'amacanoze mwe nagiye njya kugoraho ibiganiro barangiza bakajya kubisibisha bakajya kubigura bakabisiba twarakoze ibiganiro nko ku Mavuta TV naho bya naho nakoreye ibiganiro bamubuza kubitambuka uramuhungu niba barambwiye ngo ni baravuze ngo ni inshuti ya muri za Unitempo
Simbizi. Yego. Noneho rero hari ibiganiro twakoze ariko nawe ntibemera. Hariho nabandi batemeye gutambutsa ibiganiro bitewe n'impamvu yo kuba bavuga bati twebwe dufite imbaraga zidushigikiye ariko iki kiganiro wenda kirasenya bariya kiragira gute bakavuga bato no. Bigeze aho bakambwira bati rero ntuzongere kuvuga amazina kugira ngo ibwiriza butumwa ryawe rizagende neza. Urumva ariko amazina nene namaze kuyatangaza namaze kuvuga bamwe muri abo bantu nabonye nico gene nabonyemo nabantu babaririmbyi baririmba cyane abaririmba cyane cyane ku giti cyabo nahabonye abasirikari nahabonye abakuru b'ibihugu urumva buri wese yazaga mu buryo bwe bwite ashakamo abantu benshi babikora rero bashaka kuba ibirangirire bashaka kuba ibihangange bashaka kuba abanyambaraga bashaka gukomera no kwamamara yego urumva niyo mpamvu ibwiriza butumwa mu buryo no bwa gospel abantu benshi bashobora kurikora ukagira ngo nibwiriza butumwa abantu barimo barakora ariko mu byukuri atari ibwiriza butumwa ari indonke abenshi akaba ariko babikora niyo mpamvu uzasanga indirimbo nyinshi abantu bashobora guhimba arizo kunezeza abantu no kubashimisha batitaye kugakeza abantu bakwiriye guhabwa kugira ngo bave mu ngeso mbi bave mu byaha yego nababwiriza butumwa rero bakora ku ruhimbi aba bakora ibitangaza bagenza gute ntiduhakana ko imbaraga z'Imana ishobora byose zidakora zirakora ariko mu byukuri abenshi muri iyi minsi barimo barakoresha imbaraga zidaturuka mu ijuru yego ubwo rero ngo kuko byaje kugenda pabonera ibyo bitangaza byinshi pabonera ibyo bintu pabonera abantu barimo kwerekeza ku ijuru bashaka kujya mu ijuru bashaka kugenda ngo data bakire abamarayika baje kubakira babanzaga kugira ibyo bababaza bakabazwa aho rero nahaboneye abantu bafite amasura atandukanye yego nahaboneye abantu bagiye bitukuza bagahindura amasura yabo yego aho naje kuhabonera abantu batoboye amatwi abantu bitejeho biriya bintu biyotsa babyita tatuaje za tatuaje urumva nagiye mbabona mbona abantu batandukanye mu myambarire mbona abantu batandukanye mu mirimbire bari abantu bagenda bagafata inzara bakiteraho inzara abantu batukuza inzara zabo bakazisiga abantu bisiga za makiyaje ku minwa yabo abantu bogosha ingohe bakogosha ibitsike abantu bitezaho ziriya iriya misatsi nagiye rero aho ngaho mpamenyera buri kimwe cyose impamvu n'umugambi satani afite satani ufite umugambi wo gutuma abantu bavuguruza imana yabaremye bagahindura uburyo imana yabaremyemo bakarwanya naturere bagashaka kwiha andi masura urumva umuntu ararwanya umwimerere akajya agashaka kwisanisha na barunaka nato mu ijuru rero yagiye ampa amagambo ambwira ngo uzajye ubabwira uti uko yabaremye niko yabonaga bikwiye buri abantu bakagira amasura atandukanye bakagira amabara atandukanye kubera ko ariko data wo mu ijuru yabishimye ni ukuvuga ngo ushobora gutera ubusitani washiramo ururabo bw'ubwoko bumwe ubwo busitani ntibukunezeze ariko washiramo amabara atandukanye akaba aribwo ugira gute wishima ukanezererwa data wo mu ijuru arambwira ngo rero bene abo bantu bameze nka wa muntu nka rya bumba rishobora kuburana n'umubumbyi yego umubumbyi abumba mu ibumba rimwe yakoze akabumbamwo ibikoresho ashaka yego noneho data arambwira ngo ni wenda dukurikije uko Yesaya yabihanuye uko yabivuze n'uko Pawulo yabisubiyemo yaravuze ngo ibumba ushobora kubumbamo ibikoresho bitandukanye ukaba wafatamo wenda tuvuge no amavazi hari vazi bashyira ku rubaraza hari amavazi bashyira muri saro hari n'abantu bashyira amavazi mu byumba bararamo ayo mavazi aratandukanye yego uburyo akozemo imirimbire yayo uburyo arimbishijwemo biratandukanye burya n'indabo zizajyamo nazo ziba zitandukanye sibyo ariko buri gikoresho cyose kigomba kwishimira umwanya kirimo kikanezerezwa naho bagiteretse sibyo kikishimira uko gikoze kikanezezwa aho cyashyizwe kubera ko niko nyiracyo yabigennye yego natwe rero tugomba kunyurwa n'uko data wo mu ijuru yaturemye bikadushimisha umuntu ubundi atobora amatwi ye ashaka iki sibyo yego ukibaza niki kibitera ubwo n'ubwibone n'ukurimba niki bamwe benshi bati ni umurimbo data yambwiye ko ari ubwibone n'ubwibone bubitera kandi ni imikorere ya satani yego noneho aravuga ngo abantu bisiga ari amabara gasanga umuntu ntiwamenya niba ari umuntu ntiwabonya niba ari iki iminwa yayigize ukundi kuntu
ibi bintu nagiye mbivugaho inshuro nyinshi ndabizi ko twagiye duhura n'izo ntambara ndetse n'abanyamadini bamwe bagiye bandwanya bakavuga bati ni gute wavuga ibyo bintu ni gute watubwira ko ari ibyaha kandi dufite abapasiteri bacu babikora abapasiteri bacu barimba nta n'umwe wari wigishije ibyo bintu ko ari bibi ndababwira rero kuba hari abapasiteri barimba batyo kuba hari abakristo bakomeye barimba batyo ibyo ntabwo byabuza abantu kuba bashobora kurimbuka yitwajwe uko bari bameze kuko n'abafarisayo nabo bari bakomeye ariko umwami wacu yarababwiye ati muri indyarye rero imikorere aratubwira Kristo aratubwiye ngo niba mutafite kwizera gusumba uko abafarisayo kwabanditse n'abafarisayo ntabwo muzinjira mu bwami bw'Imana bivuze ngo tugomba kugira kwizera kuri hejuru y'uko abo ngabo ntabwo tugomba kurebera ngo pasiteri runaka arimba atya ameze atya akora atya akora atya kuko ngo ntabwo ari buzatujyana mu bwami bw'Imana cyane ko umwami wacu Yeshua Mesaya yavuze neza rero aravuga ngo ni nge nzira ukuri n'ubugingo ntawe ujya kwa data namujyanye muri Mateyo 11 umurongo wa 28 ho yaravuze ngo abarushye n'abaremerewe mwese muze musange ngende bubaruhure sibyo aravuga ngo ni munyigireho kuko ndi umugwaneza ngo ndetse noroheje no mu mutima rero nta wundi twigiraho uretse umwami wacu niwe dufatiraho urugero ntabwo dukwiriye kureba ku bayobozi b'amadini yacu yego ubwo rero ibyo byose narabikuboneye ahangaha niho naje no guhishurirwa menya ya misatsi amoko y'imisatsi abantu bishiraho bakayitezaho benshi batanazi ibyo ari byo bakibwira ngo ni umurimbo ngo ni bwiza barimo barishiraho naho kumbi kubera ya misatsi ituruka ahantu hatandukanye namenye ko iriya misatsi ituruka ku misatsi abayisilamu iyo bagiye imaka bariyogosha bafata na bwa bwoya bw'amatungo babaze nabwo ibi impu zabo baragurisha aho zigiye gutunganyirizwa bafata amoya yayo baragurisha hari amoya akebwa ku matungo hirya no hino mu bihugu bikomeye hariho rero noneho n'imisatsi bibazana cyangwa se ubwoya bahuza n'ibyo imisatsi y'abahindu imisatsi y'abashinwa imisatsi y'abandi bantu basenga izindi mana zitari umuremyi w'ijuru n'isi noneho kwa kundi bagiye bafatiye amatungo bakayatura za mana bwa bwoya bagenda bakuraho na ya misatsi ba bandi bo hirya no hino mu Buhindi mu Bushinwa n'ahandi hantu baramye izindi mana bagenda bakiyogosha noneho ugasanga bya bindi byose barabihuje noneho umuntu agahagurukana imisatsi ye yikuyeho karande akayohereza hariya undi yavanyeho ibyabo akabishyira hariya undi yikuyeho iby'iwabo abishyira hariya byose bagahuriza hamwe bakajyana mu nganda inganda zigatunganya ibyo bintu cyangwa se bakabigira iyo misatsi bakayizana bakayigurisha abantu noneho rero za mbaraga z'imyuka mibi zo muri bya bihugu hirya no hino zigira ubushobozi bwo kugenzura ba bantu kubera ko bariho sinyare yabo bakashobora kubagenzura aho bari aho niho duhurira n'ibibazo mu matorero atandukanye intambara zikavuka mu matorero intambara zivuka mu makorari intambara zikavuka mu bakristo ugasanga barashwana intambara zirarimye abantu baracikamo ibice barakubitana baricana bararwa titumenye ngo niki kibitera kandi buri munsi ko dusenga twirukana satani ariko turamwibitseho aratugenzura neza rwose nk'uko umuntu yaba agenzuza iki gikoresho cye telekomandi urumva ibyo byose rero naje kubibona ariko nkabwirwa kuzagira abantu inama ubwo rero kugira abantu inama ni ukubahamagara kugira ngo bayoboke umwami wacu bamwemere by'ukuri bamushyire ku mitima bamukure ku minwa kuko umwami wacu ntakeneye abamuvuga ku munwa gusa ahubwo akeneye n'abamuvuga bivuye ku mutima kuko ngo umutima ni w'umuntu yizeza akabarwaho ko ari umukiranutsi agatungana sibyo ngo ariko akanwa iyo akatuje akavuga abona kwakira agakiza ubwo rero biragoye ubutumwa ngiye ntwaye butuma abantu benshi batanyumva kubera ko ntabwo nkora ku marangamutima yabo baba bumva ibibanezeza gusa ko niyinjira ntibamuvuge ko yasamanye kandi yabikoze bandi bavuge ko yiba kandi yabikoze ariko bakamubwira ko agiye kubona ibyiza bakamubwira ko agiye kujya i Burayi Amerika na he undi akabwirwa ko agiye guhabwa promosiyo urumva njyewe nkaza mbwira abantu ngo nimwihane ntabwo ibyo bintu bishobora guhura ntabwo byahura yego muri make urwo rugendo nuko rwaje kugenda ubu burwayi rero ubwo nari ndwaye muri iki gihe nibwo naje gukira mu kwezi kwa gatatu ari mu kwezi kwa cumi
nabukize narimaze igihe kirekire nivuza byarananiranye uburwayi naraburwayi burambabaza buramvuna burangora abantu benshi batekereza ko nanduye sida abandi bakavuga na amarozi abandi bakavuga izindi ndwara bese buri wese yavugaga ibyo kubera uburyo yambonaga yego ariko umwami wacu yaje kuza kunsanga ankize iyi ndwara ahishuri yariyo yego mu ijoro rimwe ndi kwa muganga muri kwezi kwa cumi nabwo bari banjyanye kwa muganga ku ngufu ntashaka kujyaho kubera ko nari narivuje nani Kigali narivurijeyo byarananiranye banjyana kwa muganga ku ngufu ngezeyo ndaharara ijoro rya mbere mu ijoro rya kabiri nibwo naje gusa n'ufata urugendo mu nsozi ndagenda rero uko nagendaga nihuta cyane nza kugera ahantu ubutaka buracika yego ubutaka bucitse mbona imbere ntabwo nakwambuka inyuma sinasubirayo iburyo bwangere kada ibumoso rekada mbona nsigaye hagati mu ruziga rw'ubutaka mpagazeho noneho rero aho ngaho niwo naje kubona imbere yanjye hazamutse agashyamba yego ubwo ni ukuvuga mu nzira aho nerekeraga mbona hazamutse agashyamba umuntu arampamagara arambwira ati yewe Abdallah ndamubwira ati nam arambwira ngo aho hantu uhagaze ugiye kwakurwa n'ijambo ngiye kukubwira ndamubwira nti rimbwire arambwira ngo vuga ngo mu izina rya Yashuwa Hamashiya w'i Nazareti ndamubaza ngo nde ngo asubiramo ndamubaza nti uwo Yashuwa ni igiki ninde nuwaheye ati niwe mukiza w'i Nazareti imana yatanze yego ndavuga ngo inde arambwira ati uko wari umuzi nka Isa ibn Maryam uwo rero niryo zina rye ry'umwimerere iryo zina rye nurivuga urakira yego ndavuga muri iryo zina nimo ndibuvuge maze ninangiza nkire ndabwira oya ntabwo ngiye nasenga umuntu sinakwiyambaza umuntu ntabwo bishoboka yego arambwira ati rero nibwo butumwa nari nkuzaniye niwakwemera kubivuga urakira nutabyemera nkarabiye imbere yawe amaraso yawe ntambarweho kuko icyari kinzanye ndagisohoje haje gukurikiraho iki rero no kuvuga ngo nakomeje kubaho nsoma madua ndasaba nkoresha nsoma Qur'ani mvuga madua y'ubwoko bwose ndangije mbona biranze ubutaka nari mpagazeho numva hasi buraturitse numva butangiye kongera umuvuduko umanuka hasi mu mutima wanjye mpita numva ijwi rimbwira ngo kandi ubwo wibuke ko uri kwa muganga uri gupfa rero uko ni uko nyine uri gupfa ndavuga he ubu birarangiye ati ubwo uri gupfa arangije numva iryo jwi rirambwiye ngo ariko se wakwemera ukavuga muri iryo zina ntiwibuka mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya cumi cya kane umurongo wa cumi na kabiri ayo magambo nayo afashe mu mutwe cyane yego urumva ngo nta rindi zina twahawe munsi y'ijuru ryo gukirizwa uretse iryo rya Yashuwa noneho ndavuga ngo none se iri zina koko ndivuge numva umutima urambwira ngo urivuge niba uri uwo gupfa upfe niba uri n'uwo gukira kandi ukire rero kubera ko aya magambo twayakoreshaga twahuye n'abantu mu biterane barimo barayavuga nanjye iryo jambo ndarivuga yego ubwo aho nari ngeze hasi aho ndi kumanuka hari hasigaye umutwe wonyine niwo nabonaga uri kureba udagishobora noneho kureba hakurya ngo ugeze kure nibwo nasakuje n'ijwi rirenga ndavuga ni mu izina rya Yashuwa Hamashiya w'i Nazareti uko navuye aho ntabwo mbizi yego sinzi niba narazamutse nimba naraciye muri ubwo butaka nimba simbizi icyo nagiye kubona gusa nabonye mpagaze mu gituza cya wa mugabo twahoberanye muri kagashyamba yego arangije arambwira ngo rero humura ntugipfuye wongerewe igihe cyo kubaho haleluya niyo mpamvu ndiho kugeza kuri uyu munsi muri uyu mwaka wa 2024 ubundi mu by'ukuri sinakagombye kuba ndiho nongerewe igihe cyo kubaho nongerewe uburame ndashimira umwami wanjye yarakoze Imana ishimwe cyane amen ngo kuko nakize icyo gihe indwara kuko bwarakeye abaganga basuzuma abarwayi mu gitondo baraza bangeraho barongera bafata ibizamini bajya kongera babijyana muri laboratoire bagaruka bambwira ngo ni malaria y'imisara bitanu urumva rero icyo gihe byari ibintu bikomeye numva malaria nanjye ubwanjye narumiwe ndatangara tubaze siyo malaria ibaho barambwira ngo ibaho yego urumva ngo kuko byagenze uburwayi mba ndabukize ariko urumva icyo gihe ndangije gukira iyo ndwara n'ubuzahare bwinshi nari mfite n'ibibazo byinshi nari ndimo urumva sinashotse mvuze ngo ndagiye muri wa murimo oya ahubwo natangiye kujya ngenda gake gake ngenda mbaririza numva ibyo abakristo bavuga ariko cyane muri icyo gihe cyane nko muri mwaka wa 2014 nisunga abantu bo muri ADEPR yego nibo nisunze ku gisenyi yego tutaragera aho ngaho rero ndagira ngo banze utubwiye icyo gihe wari ufite abagore batatu
ukimara kwakira gakiza kwakira Kristo umwana w'umukiza w'ubugingo bwawe bibiri itwereka yuko nyine umuntu akwiriye kuba afite umugore umwe kuba afite abagore batatu ibyo bintu wabyitwayemo gute byagenze gute Brazil byari bikomeye kandi ntabwo nagendaga mbwira buri wese ko mbafite yego oya icyo gihe nagendanaga aho narindi yego narindi kumwe n'umwe ubwo rero abo bandi babaga bari kure yego nanje rero mu guhamagarwa kwanjye urumva ko sindakira umuhamagaro neza no mu bintu byatumaga ndinda nibazaga ngo nzajya muri aya madini ya gikristo tegeye dini ryite dini ritegeka ngo zana umugore umwe yego ngiyewe ndafite barenze umwe nzabana n'uwuhe ndekuwe bose barabakundaga kandi buri nta kibazo nari mfitanye nabo urumva nta kibazo nari mfitanye nabo ariko Dato mwijura bafite ikintu yapanze ibintu. Yego. Nanye ndavuga rero ngo ntabwo ndi bwihute gukora ibintu ejo bitazambirindukana nk'icyo zibyo nakoze. Yego. Ubwo rero bituma nitonda ngenda gake. Rero muri iki gihe nisungaga abapantekote tukaganira abo twajyanaga gusenga tugasengana hari harimo umupasteri witwa Deo kugisenyi Imana imuhe umugisha nimba kironda musuje. Nuko kuko simeruka makuru yewe. Yego. None ubwo tukajyana tukajya gusengana hari giye twasenganaga mu masengesho yiwe kuwa mbere kaba ndi kumwe nawe yego tuka akangira inama akanganiriza hari ibyo numvaga hari ibyo ntumvaga hari ibyo nemeraga hari ibyo numvaga ntashaka kwemera ariko kubera ubuzima mbayemo bavuga ngo yandi ntacyo rekame nikinza ahangaha yego ubwo ariko bavandimwe bamwe mu bayisilamu bakaba batari babona ko navuyemo kubera ko benshi sine nakaberurira ngo mbabwire ko navuyemo yego muri ibyo bihe rero igihe nabanaga n'uyu mushumba tugenda tuganira nibwo muri icyo gihe haje kuboneka ubutumwa natanze muri 2015 ntanga ubutumwa ku bantu twa aho nashoboraga kugera mu kuba pantekote yego ntanga aho ubutumwa bwihirikwa ry'ubuyobozi bwa Sibomana Uramureba Sibomana wa ADP Imana yaguhaye message yampaye message ye icyo gihe hari ikibazo cya Gisozi bari kubaka Dove yego urumva noneho habonekamo ibibazo by'abantu bamwe bashakaga gusohoka muri ADP abandi babaga bafite ibibazo byinshi ku mafaranga babacaga icyo gihe rero udata ampa ubutumwa ndavuga ariko se aba bantu baza ubutumwa nzabutanga bazabyumva ariko data mwijuru aranyemeza ndabutanga ubutumwa nibuka mbere yuko muri rya yerekwa nabonye 2012 nagiye kubona mbona itorero rya Pentecote ubuyobozi busenyuka ubwa mbere igihe bari bamaze gukuraho Samuel ayo makuru yo yararimo gucicikana kuri ntuza kuri kuri radio ku televiziyo urumva noneho muri icyo gihe umwami arambwira ngo uyi ibi bintu wabonye muri ADP itorero rivuye mu mucyo ryinjiye mu mwijima ambwira ngo bagiye mu mwijima w'icuraburindi ngo uyu mwijima uzababaza itorero avuga se ibi na byatunye mbaza n'ikibazo nti se urambwira ibintu byo mu Pantekote ngewe nenda kujya ku mu Pantekote ntacyo ntiyabimbwiyeho gusera binyeretse ndakomeza ndabyitegereza ndabireba ngo itorero rivuye mu mucyo rigiye mu mwijima yego ndavuga none aba bantu bakubise itorero ry'Imana mu mwijima bite kubera iki wabareberuka ukabaceceka yego bo none rero 2015 bijya yerekwa haza ubutumwa uhita bunyibutsa bya bindi nabonye 2012 yego noneho rero ubwo butumwa bwari buteye buryo hari ubutumwa bwabwiraga abantu bashaka gusohoka muri ADP bwababwiraga bushingiye ku gitabo cy'intangiriro kuri wa mugore witwa Hagari ndetse na nyirabuja witwa Isaka nako witwa Sara Hagari baramwirukanye agenda atwite ageze mu butayu abura Amerekezo noneho data wo mwijuru ureberera impfubyi n'abapfakazi akareberera abatagira shinge na rugero aho yohereza marayika marayika musanga mu butayu aramubaza ngo Hagari ubayute urajya he niki cyakubayeho aramusubiza ngo mpunze mabuja Sarayi yego marayika aramusubiza ngo subira kwa nyoko buja wemere ibyo akugirira byose urumva arangije aramubwira ngo dorura twite yego utwite inda y'umwana w'umuhungu navuka uzamwite Ishimayeli urumva yego ngo bisobanurwa ngo Imana irumva yego natarambwira ngo ugende ubambwirire yuko
amasengesho yabo ndayumva ibibazo bafite ndabyumva ikibazo kiri mu itorero ndakize genda bambwirire rero ngo nimugume kwa nyokobuja mwemere iby'abagirira byose mubyemere bo ubwo nabwiraga abashaka gusohoka ngo batuze ubwo batwita umwana undi kwijambo ryavugaga vraiment ubajije icyo ibi bintu ni kuvugira hano kandi ndabyibuka ko no muri ibwo buhamya nabivuzemo nubundi ubu mbese nsa n'uri gusubiriramo abantu mu camake kugira ngo bongere banyibuke sibyo yego abantu bo mu kugisenyi ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu barabizi neza ubu butumwa narabutambukije ku matorero amwe yo muri gisenyi narabuvuze ahangaha kucya ku kwitorero rimwe riba hakurya hano muri Nyarugenge yego hari kwibuka neza urwo rusengero narahageze nubwo butumwa ndabuhatanga ndetse umunsi nabutanzemo mu pasteri wari urimo yasohotse mu materaniro amasengesho atarangiye aragenda yigira muri ofisiye agumayo ikiganiro twaje kuganira nyuma nuko we yagerageje gushaka uko uburyo bamvana kuri mimbari ntibampa umwanya wo kuvuga yego arangije wari wantumiye arabwa ati ngenda muzi neza ntabwo rero ndi bubihagarike yego arareka amasengesho turayakomeza turayasoza turangije turinjira ku buryo bwo kutwakira nibwo rero ikiganiro cyaje kubaho oneho uwo mupastori aravuga ati ngiyewe nasohotse mu materaniro kuko numvaga ubutumwa ufite ari ubutumwa buturutse kuri satani ati torero riba mu mwijima riti ndamubwira uko byagenze nambwira ati nubwo wasohotse ariko nanabigusubiriramo cyangwa n'uyu muvandimwe akakubwira uko ubutumwa nabutambukije kuba rero itorero riri mu mwijima nuko Uwiteka niko yabibonye uwari uyoboye itorero yarasohotse agiye hinjiye undi muyobozi kandi bose ni abantu ariko Uwiteka agaragaza ko itorero riguye mu mwijima w'icuraburindi yego aha birangiye rero urumva reba itorero rifite abaririmbyi bavuga ngo baririmba ko akamanyu k'umutsima n'urwambarizo yego urababona cyangwa se babandi baririmba ngo mbese ntabwo muzi ko muri abambasade aho ni kuri iryo torero narindi noneho urumva ubwo bwari ubutumwa rero bwa mbere bubwira ngo nibagume mu itorero batwita umwana w'umuhungu kandi uwo mwana w'umuhungu ntagomba kuvukira mu buhongero yego ntagomba kuvukira mu ruzerero nibagume kwa nyirabuja umwana avuke abanza kure yego haleluya amen noneho birangiye ubwa kabiri bwarambwiraga ngo genda ubwire abantu badashaka gutanga gisozi yego ubabwire ngo nubwo mutabikunze kandi mutabishaka nimubikore kubera impamvu z'abashumba babayoboye mubikore kubera impamvu z'abandi bavandimwe banyu muri kumwe kuko nimutabikora nubundi muraba murimo muri kururira iki ibibazo ampa urugero rw'ijambo rimwe ryari muri Matayo ubusindi kwibuka ibice aho umwami wacu yabwiye Petero Petero yahuye n'abasoresha baramubaza bati ariko wowe niko sha shobuja ntabwo ajya yemera gusora ati turasora da urumva ngo akigaruka ahura na Yesu Yesu amubonye amenya ibimurimo aramubaza ngo niko Petero ngo harya abasora ni bande yego n'abana cyangwa n'ababyeyi babo Petero ati n'ababyeyi babo Yesu ati rero abana babibereye mu mudendezo nta kibazo abana baba bafite iyo ahita yongeraho ijambo ngo ariko kugira ngo tutabera abandi igisitaza jya ku ruzi urobifi uyasamure urakuramo umusoro wanjye n'uwawe ugende ubutange yego aho rero niryo jambo nari mpagaze icyo gihe umwami yari yampaye arambwira ngo nubwo mutabikunze kandi mukaba mutabishaka ndetse akaba ari n'umurimo umwuka w'Imana atarashigikije ariko nimwemere mubikore kugira ngo umwe kugira umubere iki ibisitaza yego ubutumwa bwa gatatu rero bwarebaga abayobozi b'itorero bwari bushingiye mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiel aho marayika w'Imana yamanutse afite wino ku itako agakurikirwa n'uwari ufite inkota inkota niba atari inkoni noneho uyu mumarayika yagombaga kugenda ashyiraho abantu ikimenyetso ngo yarinjiye mu rusengero Ezekiel ngo baramaza ngo Ezekiel ngo kuri kwinjira mu rusengero ubonye iki ngo mbonye ubwiza bw'Imana busohoka urumva ubwirumva imirimo y'ubutambyi irimo irarangira muri bwiza bw'Imana buri gusohoka mu rusengero buri kurengarenga ngo yinjiye mu rusengero ngo abone ibishushanyo bya Tamuzi n'abagore bamuri bayiririra neho n'igishushanyo cy'izuba Uwiteka arambwira ngo genda ubabwire yego
uriya mumarayika agiye gushira ikimenyetso ku bayobozi b'itorero bahagaze neza ashire n'ikimenyetso ku bakristo bahagaze neza ngo kandi ngo uriya mumarayika mubonye afite iyo nkota agiye kugenda kubita ngo ubambwirire ngo uwiteka agiye gukubita tababarira abashumba barijije abandi ngo yongera kubite n'abakristo birijije yego urumva ko ubutumwa bwavugaga ndacyabwibuka bwo yego ati n'ugukubita abayobozi barijije abandi ubu butumwa ugenda ububabwire abo babwire uko yabumbwiye ubu butumwa nge sinshobora kugera mu nzego za ADEPR hejuru ariko mubabwire ko ari kuwiteka yavuze uwiteka agiye gukubita ahereye hejuru uko ndi kubivuga niko nabivugaga abantu bumvisha ubwo butumwa bo babiguhamiriza nuko ubwo rero ndabyibuka ko hari umupasteri umwe wo mu rusengero rwa Rugerero muri ADEPR yego yari umupasteri umushumba kwanza wa paruwasi rumva yigeze kumbuza nawe kuvuga arambuza abwira abantu ati ntibampa umwanya abapasteri barasohoka abakuru b'amasengesho barasohoka bajya kuganira nawe ariko arababwira ati no ubwo butumwa ari gutanga ntabwo tubwemeye yewe wabyumvise bo barangije baraza tubwo nyumva nabimenye byose ko bihagaze na mushumba twariganiriye ndabwo oke ntacyo reka dutegereze ubutumwa nibutasohora anje nzaba ntaratumwe n'Imana kandi koko nk'umuntu numvaga nuwe nta nicyo binambwiye narambwaga niba bitaravuye ku Mana byasohora bitasohora ntacyo bimbwiye ngiye sibyo kuko sinari nkeneye gushimwa sinari nkeneye kugira gute yego noneho birangiye nyuma y'igihe uri kwibuka bya bindi byose byabaye yego nibwo abo bantu batangiye kujya banyoherereza message bati bwa buhanuzi wahanuye bwasohoye bya bintu dore bidukozeho bya bintu dore bimeze bityo noneho rero icyakurikiyeho narakivuze hano kuri Zaburi nshya narakivuze kuri Iron TV narabivuze byose naravuze ngo rero n'ubuyobozi bugiye gukurikiraho n'ubuzakurikiraho buzaza ari inkoni n'ubundi igikubita abashumba bene wabo aha ho bizaba bihagaze bite bizaba bihagaze nka kwa kundi Yesu yavuze ngo hagowe umugaragu uzasigarana n'abandi bagaragu bagenzi be ngo yabona shebuja atinze agatangira gufata inkoni akagira ataha yasinze agahohotera abavandimwe be babagaragu aho kugira ngo abagenere igaburo rikwiye ubwo nibwo buyobozi buri muri ADEPR uyu munsi urumva uyu munsi turiho nibwo buriho nubwo gukubita no kubabaza abashumba bagenzi babo uko niko bihagaze yego rero nari ndimo kuvuga mu ncamake tugarutse twari nari nakoje kuri cya kibazo cy'ukuntu waje gukemura ikibazo cy'umuntu cya kibazo si njye wagikemuye byagenze bita rero ni data wagikemuye gute rero data wo mu ijuru wakemuye kiriya kibazo kugira ngo nkore umurimo nisanzuye meze neza njyewe nari narabuze amahitamo kandi koko ntayo nari mfite bafite ari batatu ego amarangamutima yanjye numvaga ntawe ari bunyerekezeho wambwire ngo reba uyu ngo uyumureke hari uwo twa igihe nari ndwaye twari kumwe hari abandi nabo kubera uko twahuraga mu bibazo bikomeye n'ibiki byose hari n'abandi buri wese yabaga yifitiye n'ibindi arimo gukora nanjye ndi mu murimo kuko buri wese buriya na bose ntabwo twagundaga kujyana hari igihe nabaga ndi njyenyine ubundi akaba nk'uwaje kundeba akaba nanjye igihe nagiye kubareba yego rero ibi byose byaje gukemuka neza muri 2020 urumva na 2021 umwe we yasigaye muri Islam nubwo n'abatarayihagazemo neza ariko yigumiye aho ngaho babiri turagendana turakorana dutangira umurimo w'ibwiriza butumwa ryo nawe nabo barakijijwe yego niwe wari wabwirije abo ngabo ni warababwirije babiri yego umwe arakunanira ati ndeka reka ibyo uri kumbwira si byabyo ntabwo byumva yigumira ku ruhande bo ariko nawe sinamujugunye nakomeje kumureba ntyo ariko icyo gihe nari ndi mu bushomeri bukomeye yego nta faranga ntaki ubwo buri wese yararirwarizaga yego urumva noneho ubwo uwa kabiri wari ukurikiye muri abo we ikibazo cye nacyo cyaje gukemuka nawe hisemo ku bushake bwe we yarahagurutse aravuga ati jyewe ndakijijwe ubu yagiye asengera we ndagira ngo udusobanure neza ukuntu byagenze kuko ariko urumva kuba warufite abagore batatu
biragoye byari bigoye kuba wamureka kandi n'abantu badukurikiye cyane cyane aba Islamu hari giye tekereza gukizwa ariko akavuga ati se ni inkizwa nzabikemo ibyo umuryango nzabikemura gute ndaje ngutubwire neza ukuntu byakemutse n'urugi imana yabikemuye kugira ngo n'umuntu dukurikiye wende yarahuye n'icyo kibazo cyangwa se yaragize imbogamizi icyo kibazo imana yizerere yizere imana ko ibifite ibisubizo kuri buri kintu cyose nibyo data wo mwijuru afite igisubizo cy'ikibazo cyose umuntu yaba afite arabikemura pe urabizi ko mu byukuri wenda gutandukana n'uwo mwashakanye ni ikintu kiba kigoranye yego ntabwo ari ibintu byiza ni ibintu bibabaza sibyo hari igihe dutandukana nabo twashakanye tubigizemo uruhare hari n'igihe dutandukana nabo twashakanye nta ruhare twabigizemo ariko nyine bikagenda bityo aba rero twe twatandukanye kubera umurimo umurimo sibyo urumva uyu munsi buriya ni wowe nicyo cyari n'igihe cyo kugira ngo mbivugeho hano kuri za buri nshya kuko mu bihe bya mbere ntacyo navuye nabivuzeho yego noneho muri ibyo bihe rero uyu umwe yaravuze ati rero jyewe turi gukora umurimo w'ibwiriza butumwa ariko ntabwo ndi bukomeze kubihagarara mu nshya yego urabona ugomba gukora umurimo w'ibwiriza butumwa kandi muri aya matorero ni ukuyikora uri umuntu umwe umugabo n'umugore kandi turi abagore babiri twebwe turenze umwe turi babiri yego tuzakora wa undi wa mbere we yari yaranze yari muri Islam yabonaga ari n'iby'ubusazi yego noneho birangiye icyakurikiyeho ni iki ni ugusenga dutegereza Uwiteka tugakomeza tugakora umurimo w'ibwiriza butumwa twagendaga rwose nk'abantu twumva ko nta rubanza twifitiye sibyo turagenda dukora ibwiriza butumwa tunahindura n'abantu ye turabwiriza abantu barahinduka ndetse dukora n'ikikorwa twakoze turabatiza icyo gihe twabatije abantu benshi hariya muri Rwamagana yego noneho bigeze nyuma wa wundi nawe niba ngo yari inyabyaga nawe ngo akajya mu masengesho muri ADPR yego baramubwira bati rero yekura umugabo ukuntu yabivuze icyo gihe yaravuze ngo yagiye gusenga baramubwira ngo nahitemo kukomeza kubana n'umugabo atandukane n'abari uko yapfuye cyangwa ahitemo gutandukana yigendere umugabo we atarapfa yego bamubaza namubaza none se bakubwiye ko ngiye gupfa nziza iki ngo nyine ngurumva ngo tugomba guhitamo ngo twebwe ngo tukakureka ngo gakore umurimo w'ibwiriza butumwa ngo ndamubaza wowe ngo ntabwo ibyo bintu byavamo yego abo bantu baranarakubeshye ugakagerageza gusenga yinyabije natwe tugakomeza ibwiriza butumwa ubundi twahura twaba turi tukaganira none umunsi byabaye nk'ibikazi yego havutse ibibazo mboneko yakutuye yabyemeje kandi agomba kubikora ariko se hagati aho ngaho mbere y'uko umukobwa atekereza umudamu atekereza kugenda wowe ntabwo wumvaga yuko harimo ikibazo kuba ufite abagore babiri kandi waramaze gukizwa oya ntabwo nose nkubeshye njye ntabwo muri uyu murimo w'ibwiriza butumwa sinjya nkora ikintu cyo kuvuga ibintu ndi kubeshye ntabwo ujye ubeshya rwose oya ni ukuvuga ngo ntabwo numvaga muri njye harimo kuvuga ngo reka ndekuyu ngo nsigarane uyu mbese wumvaga bose ugomba kujya yesi numvaga ko nzakora umurimo w'ibwiriza butumwa turi kumwe bose ari abagore bawe niko nabyumva sibyo kuko uribuka ko njyewe ntabwo nayishotse n'igihe ngiye mu idini rinyobora oya sohotse ukijijwe ukurikiye Yesu pe ndangije nkora umurimo w'ibwiriza butumwa nigenga kandi icyo gihe Yesu yari atarakubwira ati rekuruye umugore ujye no muri iri yego ntabwo nta namwe yari yakanyobora yego noneho ubwo ndangije ndakomeza ndasenga ndavuga rero ibi bintu ni nawe uzabikemura kuko njyewe amahitamo yanjye no nahitamo ngahitamo nabi yego sibyo birangiye ibintu biza gukomera igihe nari ndimo ndatotezwa bikomeye yego nari mu ntambara Brezil y'abavandimwe nahozemo noneho mbura n'igitero cy'abantu n'ubundi nasanze abari kunyataka ko naje ndi umuhanuzi w'ibinyoma
ko ndi kubwiriza abantu ibintu bitari ukuri ngo ndi kuvuga ku misatsi navuze ku maherena navuze mu kwitukuza navuze mu biki ngibyo bintu ngo abantu ngo bangana batyo babikora ngo ndi bashobora kurimbuka ngo nubwo byagenda bite urumva yego bakanoteza ngo navuze abapasteri abashumba ngo niteranije nabo ngo nzakorera ibwiriza butumwa hehe kandi koko bakanyataka noneho ndongera nanone urumva ngahangana nabo bose hari nabantu miraga bakambwira bati turagukeneye uze duhurira hanaha yego ngiye nkahagera nababajije bakambwira bati dusengera nko muri ADP cyangwa umuntu agagura ati narakijijwe ariko nsengera ngo wenda muri za unity yego najya kuhagera ngasanga naba type bateguye bashaka kunkubitira aho ngaho baba we urumva ibyo bintu byarabaye ibyo bintu byarabaye kugeza ubwo no mu rugo baduteza ibintu byitwa marozi yego turarwara uburozi pe twese mu rugo urumva ibyo bintu rero byabaye imbarutso ibyo bigeragezo twanyuragamo umugore yanyura hari abati temwebwe mwaravumwe nta kigenda imbaraga zikaba nkeye ibyo bibi imbarutso yo kugira ngo hamwe na bya bintu nakubwiye byo gusenga ati ngiyewe ngiye kuba mvanye makange karenge yego ati kuko ndi kubona bintu bikomeye ubwo uri kuvuga uwo uwo wavuyemo yego ubwo noneho rero arangije arabisaba nanjye ariko manza kubyanga ndamunaniza ndavuga ntabwo bishoboka rezi narababaye icyo gihe ndababara pe ariko biba ngombwa ko ariko cyo kugenda ariko se wigeze ugisha inama wenda ba pastor yes niyo nagishisha inama nageze abantu nifashisha aba pasteri hari harimo nabo mwitorero ry'abadivandise wo muso wa karindwi kuko twari duturanye nabo urumva hari harimo abandi ba pasteri bari inshuti zanjye aho ngaho bamwe ariko bamwe baje muri ibyo bibazo byanjye kubera ko bumvaga ubutumwa ntwaye bakumva bashaka ko tubana mu matorero yego noneho rero ubwo twari turi inshuti hari naberurira mbabwira ngo ya ntabwo mbishaka yego ubwo baza bakaza muri ibyo bibazo noneho bakaza bakicara bakatugira inama bamara kutugira inama bigeze aho baravuga bati rero kubera ko harimo amahitamo wowe ukaba utabishaka reka turebe niba Imana ibyemera ubireke bibe niba itanabyemera ubwo nta biri bube wowe uceceke utuze ubyihorere yego umugore baramaza none urumva byagenda bete se wakwemera kwandika yuko ugiye kubushake umugore ati ngiye ndabikora kubera Imana ndabyandika kubera Imana mbyandike ko ngiye kubushake we yakubwira ko agiye gutandukana nawe kubera Imana ashingiye kuki kubera yumvaga we yarabwaga ati ngiye ntabwo nshaka ko dukorana uyu murimo turi kumwe twembi ikintu cyo kuvuga ko turi mu gutotezwa ntabwo yashaka ntabwo yagishyira ntabwo yakivugaga yego avuga ati noneho reka turekure ibi bintu ngiyewe nkureke nkubohore ndashaka kumubohora akora umurimo w'Imana yisanzuye kuko umubwiriza butumwa agomba ko ari umugabo umugore umwe iyo magambo yakoresha yego ati kandi nemera ko umugabo yahamagawe rero ni umupasteri amupasteri wo kugira abagore babiri none se abapasteri bakavuga ngo iki abapasteri nabo barabyumvaga yego bakavuga bati muri aba bagore bombi wowe urumva uhisemo ni avuga ngiye nta mahitamo mfite ntabwo nahitamo ngo uyu oya ariko ikintu cyabindindaga nangaga ko umwe agenda arimo arantuka ababaye afite agahinda akagenda afite agahinda ariko n'abanza sibyo bose barafite abana yego yabo wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu bose bafite abana yewe data twarababyaye nuko wenda to muri iki gihe tuba tudashoboye kuzuza inshingano kandi nacyo ni kimwe mu bintu bitugora bikanatubabaza Brazil bikatubabaza ariko vraiment bas kubera ko biba byarabaye nta mpinduka twaba twabikoraho hari igihe twagiye tubikora dufite urukwinezeza tugashaka abagore turi kwishimisha urumva ariko ibyo byose biba byarabaye igihe kiragera umuntu akavuga ngo birarangiye ndanezererwa cyane iyo nsomye ijambo ry'ubuhanuzi rivuga ngo imisi yanyu yo kujijwa Uwiteka arayirengagije yego yabyirengagije kandi akaduha imbabazi dusorezwaho na rya jambo Yesu yaravuze ngo yabaye mwari muzi ijambo ry'Imana rivuga ngo nyuma y'imbabazi nta rubanza ngo ntimwaciriyeho abantu iteka yego rero data wo mu ijuru yaratubabariye kandi ndabyemera ko nanjye ndi mu mbabazi z'Imana yego ndabyemera kandi nzi neza ko abana banje ndabakunda yego kandi ndanabishimira mba numva rwose Imana inshoboje ntagumana n'abana nabo bose hicarana nabo tukaganira ibyo ntashoboye kuzuza nkabyuzuza bitewe n'uburyo data wo mu ijuru yaba anshoboza n'uyu munsi hari ibyo ngerageza gukora nkurikije ubushobozi mfite yego hanyuma rero ubwo
barambira bati hitamo amahitamo nta yahari ndangije turabyihorera nyuma rero yaje kwandika yego arasinya ibyo twari dufite nanye ndabwira ati nimba ruko bigenze nta kimwe ndi bufate yego ndabimweguriye ba proze irahari yego urumva ndabwira ati nanje ndamuretse nagende cyakora ategereze ati anatekereza agenda ategereze kandi anatekereza nasanga yarahisemo neza sawa ubwo nta kibazo yego ibwo ibyo ibindeba ba pastor bavuga bati munchingano ze kureba harimo kwita kubana harimo kubigisha harimo kubagaburira harimo kubambika harimo ibiki yego ndavuga ni rero ntabwo byoroshye yego ariko nzagerageza kubikora uko umwami wacu azancobora hagataho ngaho se ko abagore bari batatu wa mbere wanze kuva muri Islam akayigumamo undi agahitamo kugusiga kugira ngo ububohowe ku murimo w'Imana undi mugasigarana uwasigaye muri Islam yari umugore wawe wakangahe wagiye icyo gihe yari wakangahe uwo mwasigaye nyine wakangahe mbo urumva mu buryo bwo kuba wenda tuvuze ku buryo bwo gushaka abagore yego hari igihe muri Islam tuticara ngo tuvuge ngo uyu ni uwa mbere uyu ni uwa kabiri uyu ni uwa gatatu tugasanga abagore bose barangana tubabara kimwe ko bangana yego ariko wenda ngo uvuze ngo nazanye uyu ku itariki iyi uyu muzana iki gihe uriya muzana iki gihe ugiye kureba wasanga ko uwo turi kumwe urumva yaba yaraje nko ku mwanya wa kabiri yego uwo turi kumwe ubwo uwo nguwo waherutse kugenda akaba ariwe navuga ko yari ariko ku mwanya w'imbere yiwe yego yego uwari mu Islamu akaba yari wa gatatu yego yego abaranditse rero avuga ati ndagiye arandika aragenda kandi n'amahitamo y'abantu bamwe bifuzaga ko uwo nguwo uwasumbyaho amezi ariwe wagumaho ngaho ariwe waguma noneho rero nawe aravuga ati oya yewe umwuka w'Imana yampase guhaguruka ati umwuka w'Imana yarabimpase ibyo rero byarabaye birarangira turakomeza tubaho ndakomeza dukora ibwiriza butumwa yego yewe noneho rimwe na rimwe nawe akaza guterana aho twateraniraga ubundi bigera igihe abivamo yego atangira gutekereza gusengera muri ADPR aba muri ADPR nimba ntabwo nzuko byaje kugenda nyuma nza kumva ko yabatijwe mu itoro ry'abadivandise umunsi wa karindwi yego akaba ariho asengera yego urumva ngo kuko byaje kugenda ubwo dusigarana ho turicara turatuza dukora ibwiriza butumwa ibwiriza butumwa rirakomeza rinarakomera ibiganiro turabikora bya bwiriza butumwa ryacu inzu ku yindi naryo turarikomeza turakomeza dukora umurimo w'Imana yego urumva rero muri ibyo bihe byose twanyuzemo niho hagiye havuye ya zankuru zazi ni wahoze umbaza na kare twavuzeho zuko abantu bagiye bavuga ngo naraguye nasubiye mu bayisilamu byavuye hehe rero nabivuyemo nagira ngo tuhite dukurikizaho urumva aha ngaha rwose ni ukuri abantu bumve yuko nicaye ndi mu gakiza urumva ndi mu buntu bwa data wa twese yego kandi nta n'uwabasha kubunkuramo ibigeragezo nahuye nabyo ni nk'ibyo abandi bose bahura nabyo yego gusa nahuye n'intambara z'aba banyamadini Brazil hari abanyamadini bagiye baza bakansaba ko dukorana. Bagiye baza bagasaba ko mukorana. Bagasaba ko dukorana. Yego. Hari abo mu badivandise w'umunsi wa karindwi. Bansabaga ko dukorana bitewe n'ubutumwa bumvaga ndi gutanga n'ukuntu nayishuriwe. Noneho nkababwira oya ntabwo njyewe nahamagariwe kujya mu badivandise. Yego. Hari abazaga kumbwira bati ngwino dusengane uzaba umuntu ukomeye uzagera mu mahanga ni nuba wenyine uraba mu bwigunge ubukene burakwica ubushomeri buzakugeraho ariko nuza kubana natwe tuzaba dufite ubushobozi bwo kuba twakorianta tukaguhuza n'abantu n'abandi ugashobora kuba umubwiriza butumwa international yego uzajya uragenda ugera hirya no hino uturutse iwacu ndababwira ngo icyo gihe ntabwo kiragera ntabwo ngiye baruko nguko ndi kubitekereza ntabwo ndi buhaguruke kubera ko numvise ko ngiye gukomera ntabwo ndi buhaguruke nuko numva muzampa amafaranga sindi buhaguruke nuko muri kumwira ko muzankodeshereza inzu ibyo ntago ari byo biri mu mpagurutse ahubwo ngiye wampagurukije azi n'icyo yangeneye reka ndindire ntazagenda niruka ejo ugasanga nguye mu rwobo kubera ko ntigeze nyoboza inzira ngiye kunyuramo ibyo rero byagiye biba ikibazo bituma bamwe muri abo babwiriza butumwa banyanga
banarandwanya urumva twaba twagiye mu materaniro nk'ahantu kwateraniye bakavuga batabo bantu baraterana mu buryo butemewe n'amategeko bakatwirukaho urumva nagiye mbona n'ikibazo cy'ahantu nsengera cyangwa nateraniye cyangwa aho ntuye urumva kahahurira n'ibibazo hari naho twageraga tukodesheje inzu twahaba ntituwamara igihe kubera ko twahaduhuriye n'ibibazo ngahita mvuga nti ahangaha ubwo bamaze kumenya ko ari njye bakaba bazanye ibibazo bimeze bityo reka nimuke yego urumva ngahaguruka nkagenda ibi byose Brazil na byaratubabaje muri uru rugendo yego ngiye nakubwiye ko nahuye n'ibitotezo byaho navuye mpura n'ibitotezo byabo nari nsanze yewe ntabwo bamfashe ngo bankomeze ari nabaho nabumvise ngo naraguye bamwe ntibigeze bampamagara yego uretse Elise twavuganye buri ya Elise wo kuri Isaro TV nawe ayo makuru yarayamenye ndetse we ahamagarwa n'abantu bari bari ku ruhande rwanje baramubwira bamubwira abantu banzi bamubwira uko ibintu bimeze Elise arampamagara ndamubwira ibyo bintu bakubwiye bimwe n'ukuri byarabaye ariko doruko ibibazo ibibazo bihagaze Elise turagenda turicara turaganira mutekereza uko ibibazo byagenze kubera ko ikibazo cyabaye hariho ibyo umuntu abatashobora guhisha yego rero iyo bavuze ngo twaraguye nuko baba babonaga kenshi nta nshingano y'idini duhagazemo nta dini duhagazemo ariko se ubwo nagiye kugira umaze gukizwa umyaka igiye kuba hafi ine ntabwo wigeze ujya mu idini nta dini wigeze wakirirwa mu rya Gikristo kuva icyo gihe kuva icyo gihe kugeza kuri uyu munsi nubwo naba mfite idini mpagazeho ba umuntu ashobora kumbaza ati uturutse kwande amubwira ngo nturutse kwa runaka sibyo ku mpamvu zo kugira ngo unyemerere tuvugane unyemerere tuganire kubera ko benshi bamaze kwishiramo ngo abantu batafite idini n'ibirara n'inzererezi n'iki baraguye barataye anariho haturutse ibyo bintu nange bagiye bamvugaho ngo narataye ngo naraguye ngo narazimiye ariko nagerageje kureba ahantu negera sibyo yego ndavuga reka mbe nisunze aha hantu yego ndahahagarara yego nari ngiye kandi ubwo wabikoze kubera yuko nyine ushaka kugira aho barizwa kugira ngo bitazaba inkomyi yo kuvuga ubutumwa biteye kuba inkomyi yibwiriza ubutumwa kubera ko abandwanyaga iyo wumvaga hari umuntu wampamagaye ngo njye ku rusengero rwiwe bakavuga bati ni wa muntu wavuye muri Islam ba bantu bahitaga bamubwira bati uwo nguwo ni inzererezi nta dini agira nta dini agira kubera ko baguhamagaye ngo ujye mu idini ryabo ukabahakanira yego bati uwo yaraguye urumva bakabikora hariho n'abanyamakuru nk'amwe nabo bagiye banga gutanga nimero zanjye ngo nabango naraguye ngo narasubiye inyuma ngo nataye umurongo hariho n'ushobora uwo dushobora kuganira akamaza ati niba utavuze idini ubamo ntabwo turi gukora n'ikiganiro yego urimo kubyumva rero iribwiriza ubutumwa kubera ko ubundi ntabwo ryakagombye kuba rifite umupaka sibyo umuntu yakagombye kubwiriza ubutumwa yisanzuye ariko kubera uburyo abantu bagiye bubaka ibintu byabo sisiteme yabo yubakitse urumva umuntu arakubaza ngo niba udasengera ahantu reka ntacyo twavugana niyo mpamvu bamwe bagenda bavuga bati ndi uwo kwa runaka ariko njye kenshi nkunda kuvuga ngo ndi umwigishwa w'umwami wacu Yeshua Mesaya umwigishwa wiwe kubera ko njye manuma nshaka kugendera ku mategeko yiwe kuruta uko nagendera ku by'amategeko y'abana b'abantu cyane cyane ko amadini aradukumira aradukumira iyo tugiye mwibwiriza butumwa amadini aradukumira hari idini rikubwira ngo ya ntabwo dushaka kujya kwa runaka sibyo wagera n'ahantu bakakubwira ngo turashaka kuvuga kuri ibi nk'ubu hari igihe kimwe nigeze kujya kubwiriza ahantu barambwira bati wowe kubera ko wahamagawe urumva ubuhamya bwawe bwarumbiswe n'abantu benshi uyu munsi wa none hano dufite ikibazo kigendanye n'amafaranga dushaka amafaranga turagusaba ngo uze kuvuga ku buhamya bwawe nurangiza uhamagarira abantu gutanga amafaranga kandi ubabwire ko ari ku Uwiteka yagutumye barabyumva yego Brezi naravuze ni ubu koko mpaguruke ubwo butumwa mbutange mbeshera imana ngo yambwiye ngo abantu nibazane amafaranga ntabyo yambwiye yego uwo mupasiteri ndamuherera ndamubwira ati oya ntabwo ubutumwa nshobora kububwiriza arambwira ati rero nutabubwiriza
ariko twagutumiye ntabwo bivamo. Arambwira ati se none ko twagutumiye nguze hano uragenda niki? Iticyura yikuraye. Ndavuga sawa, reka nze kubivuga. Bamba umwanya ndabwiriza. Ndangije kubwiriza sinigeze nasoje ibwiriza butumwa ntavuze kuri cya kindi bambwiye. Urumva? Kubera ko nabonye gusubira kugenda ntavuze bwaba ari ubugwari ndabemerera. Ndambwije ndabwiriza ariko ndavuga ngo bampitike batari buyimpe bayihorere. Ubwo data z'ukuntu ndi butashye. Rero narabwirije ndasoza ndarangiza ndigendera. Ariko nyuma yuko ndangije ibwiriza butumwa hari umurimo hari ukuntu data twese akora ibintu byiwe. Data yakoze iki? Data yakoresheje abakiriye ubutumwa bwiza. Hari ukuntu umuntu asohotse turangije amateraniro noneho ubwo umuntu agakora mu mufuka kama nk'igihumbi ati wakoze gukora ibwiriza butumwa Uwiteka ashimwe waguhamagaye. Urumva? Noneho unda kamereza igihumbi ngiye kubona mbona mbonye itike iri bunjyane mbona itike ingeza mu rugo. Naratashye rero ariko abo bantu ntabwo bigeze bongera kuntumira ntabwo bigeze bongera kumpamagara. Barabuze bati ntabwo tuzongera kuguhamagara. Abo rero nabo babaye abantu bamwe bo mu kugenda baravuga ngo nagize gute naraguye. Urumva rero byari ibintu bikomeye kandi rwari n'urugamba rukomeye cyane. Kugeza kuri uyu munsi wa none rero ibwiriza butumwa ngiye nkora nibwiriza butumwa ridafite aho ribongamiye nibwiriza butumwa ridahengamiye ku idini runaka nibwiriza butumwa riri ku ijambo. Pawulo yandikiye Abakorinto ba kabiri arababwira ngo twebweho ntabwo tumeze nk'ababandi bagenda batwaye ijambo ry'Imana nk'igicuruzwa mu isoko. Amen. Urumva njyewe ntabwo ngurisha ijambo ry'Imana. Oya. Nta nubwo nkeneye kurivuga kugira ngo runaka ampe amafaranga. Data yemeye ko mu mukire nzabawe. Yemeye ko nkomeza kuba mu bukene ntacyo wamfasha. Uko yanyemerera kose ngomba kubamo. Icyo nkeneye ni ugukiranuka. Yaravuze ngo gutungana kwacu kuruta uko abafarisayo n'abanditsi. Yego. Uko rero niko mparanira kugira ngo mbe ntunganye. Yego. Urumva? Ibindi data w'umwijoro yaravuze ngo Yashuwa yaravuze ngo mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi muzagira gute muzabyongererwa. Nuko nguko duhagaze. Wow. Ariko umurimo urakomeje. Ibwiriza butumwa ni ukuri ntitwigeze turi hagarika. Twararikomeje. Nimba hari abantu bagiye bakurikirana ibiganiro byacu ku machannels atandukanye navuba ahangaha muri iyi minsi ibiganiro narabitanze. Yego. Sibyo? Wow. Narabitanze. Rero nta gihe na kimwe cyagiye gitambuka ntakoze ibiganiro. Abantu bagiye babibona barabyumvise. Ntabwo naguye ndacyahagaze. Nubwo bavuga ngo ntawiyemera ariko ngiye mu gakiza ndiyemera. Yego. Kuko ndagafite narakakiriye. Nta nubwo ngasubiza inyuma. Nta nubwo ari bya bintu by'abantu bajya bavuga ngo mbese ngo buriya ngo urakiranuka ngo cyangwa ngo kandi handitswe ngo ntawe ukiranuka n'umwe. Oya, igihe Pawulo yavuga ngo handitswe ngo ntawe ukiranuka n'umwe abari bahari nyine bakiranuka. Sibyo? Ariko iyo wamaze kwakira agakiza ubukiranuka. Kuko twebwe ntabwo hakiranuka twubwacu ahubwo twambaye gukiranuka kwa Kristo uba muri twe. Sibyo? Yego. Rero nimba twambaye gukiranuka kwa Kristo turi intungane. Ubwo nimba ndi intungane njyewe ndabyemera kanabyiyumvamo. Yego. Ntabwo nshidikanya ku bugingo buhoraho. Igihe cyaba ari cyo cyose data yakwemera ubugingo buhoraho yavuga ati urabutahanye. Wow. Urabugendanye. Imana ishimwe cyane. Rero ubwami bw'Imana buratwaranirwa. Yego. Intwarane zibugisha mwimbaraga. Ubugisha mwimbaraga. Nanjye ndahatana. Ikibazo nashaka kukubaza rero turimo tugana ku musozo uvuye mu idini ya Islam urakijijwe ariko ntukunze cyangwa ntushimye kujya mu idini. Ni iki kintu cyakubuzaga kujya mu idini kugeza ubwo uvuze uti nzajya mu idini kugira ngo mbashe gukora ivuga butumwe kuko ari aho nshobora kujya bikansaba kuvuga address yanjye cyangwa se aho nibuka cyane ko mu isi nyine ikunda ikintu bita address. Isi ikunda address se aho vikagera ugiye kwa muganga hari ibyo bakubaza byanze mbwe bikunze bakavuga ati wivuriza he cyane cyane ubwo na adresse baba bakeneye mu rwego rwo kwivuza barakubaza ati wize hehe barakubaza batutuye hehe adresse ibikenewe cyane ari nayo mpamvu nyine no mu idini umuntu aba akeneye kugira adresse. Niki cyatumye wumva udakunze kwinjira mu idini kuko abenshi iyo bakijijwe bahita bihutira kujya mu idini cyane? Nari mfite impamvu zitandukanye. Impamvu ya mbere kimara gusohoka ngakora ibwiriza butumwa bamwe mu bavandimwe twabanaga mu idini ryo nahozemo yego bahise bavuga bati uriya mugabo nta kintu kimujyanye ni inzara. Yego.
rero nanze kujya mu idini none se ukimara gukizwa wahise ukena konze ko mu Islam ya abayobozi baba bakize bafite ku mafaranga ngiye ariko nari narashomereye ukimara kuva muri Islam urumva wahise ushomera mbere yaho ahubwo ntari nanavamo njyewe nakubiswe n'ubushomeri ntaravamo kubera iki kubera ko nkimara guhamagarwa haje kuboneka ikibazo cyo kuba navuga ko ari Kristo wabikoze yego nukuvuga ngo narahamagawe ngira ibyifuzo nsengera ndi gusaba ibimenyetso bimenyemeza ko koko uwambonekeye ari Kristo sibyo muri ibyo bimenyetso nasabaga navuga ngo njyewe sinshobora kuzahaguruka muri iri dini ngo ndivemo ngo mbabwire ngo ndasezeye ndagiye kandi ari idini Mpemba numvaga ntakeneye kujya mu bushomeri ubwo rero icyo cyambereye icyamberaga inzitizi yo gusohoka ngo ngende bahabanza gukorwa igikorwa cyo kumpagarika mu kazi yego barakwirukanye yego ariko bampagarika ntabwo bampagaritse nk'abanyirukanye nk'aho ari amakosa nakoze oya niki cyabaye nkiri mu ruhango mu kwezi kwa gatatu mu kwezi kwa kane nafashwe n'uburwayi indwara nyirwaye irandembya imboza gukora inama iraterana bemeza yuko mva mu ruhango nkajya kwivuza ndazanza nyura nani Kigali Kigali njya kuri ofisi yacu ku musigiti wa hano mu mujyi bita Madina yego ni ofisi yari iri ndagenda bampa amafaranga yo kumfasha muri iyo minsi nagiye njya kwivunga ngiye kwivuza yego uburwayi nari narwaye nanjye kugeza ubwo ntabwo nzi ngo nubuye yego kubera ko nkigera aho narindi ndi kwitegura kujya kwivuza ijoro rya mbere natangiye kumva uburwayi nari mfite burimo burashira ijoro rya kabiri numva nta kibazo ndi mfite ntangira kujya gufata amazi nkoga nkumva nta kibazo ndatembera ijya gatatu icyumweru cyose kirashira icyaje gukurikiraho rero nuko nyuma y'ukwezi kose nongeye gusaba gusubira mu kazi ndababwira narakize ubyumve narakize nta kibazo mfite barambwira bati rero ihangane utegereze aho wari uri gukora hagiye mwundi reka tubanze tubone undi mwanya yego nge naryama nkarota inzozi umuyobozi wanjye amvana ku murongo aho narindi nyoboye amasengesho amateraniro kuko muri Islam umuntu uyoboye amasengesho ahagarara imbere y'abandi yego noneho nanjye nkabona umuyobozi wanjye araje nkuyemo ansimbuje undahashyize undi yego rimwe ikindi genza kongera kuba niyerekwa mbona uriya Shehe Musa Sindayigaya ubu yabaye mufti arampamagara arambwira mu nzozi ngo inama yateranye uyu munsi yemeje ko utakiri mu buyobozi bw'uyu muryango ndabaza ndise kubera iki bati niko inama yateranye urumva ibyemezo byamaze gufatwa ndangije ndakanguka ndavuga rero ibi bintu ntago biri bumpire ndongera ngerageza kwandika biranga icyo gihe ayo mafaranga nari natangiye kwizigama nayo nari natangiye kugenda nyakoraho ibintu twakoraga nari nabivuyemo ubwo mbona bitari kugenda neza kuko nakoraga umurimo w'ibwiriza butumwa kandi nkaba n'umucuruzi ngashaka ngakora restora kajya ndagenda nge najya mwibwiriza butumwa nk'umuntu wasigaye agacuruza akagenda amverisa ampa amafaranga ibyo byose twarabikoraga yego noneho rero ibintu bitangira guhindura isura yego muri icyo gihe naje gufata umwanzuro wo gushaka ukuntu nahunga yego kwivira mu Rwanda nkajya hanze yego navugaga ngo ubwo gukorera mu Rwanda bitari kwemera reka njye gukorera Uganda wo mu Islam nk'umuntu uwize idini aba yakorera hose ageze yego navuga reka ngende ariko icyo gihe nabwo sibyanshoboye gukunda ndibyashoboze gukunda abantu bakurikiye ubuhamya bwanjye bumvise ibyambereyeho ku cyanika mu Ruhengeri ngiye kwambuka bambuza kwambuka yego umupolisi araza afata ibyangombwa byanjye akubura iziki abivanamo hariya muri kuri migration bagiye kunsinyira kugira ngo nambuke waraza arabifata arasohoka yigecerera ku gatebe hanze nk'ahariye nanjye ndangije ndasohoka ndamusanga ndamubaza nise bigenze bite ati wowe ntabwo wemerewe kwambuka yego nikiye cyaha nakoze se kimbuza kwambuka arambwira ati iyo wakoze icyaha uwo mapingo wa yakugezemo kare yego ahubwo fata ibyangombwa byawe wisubiraho uvuye ibyo bintu byibazaho biranyobera hanyuma ibyangombwa arabimpa ndangije
mfata inzira ndagenda kubera ko kiriya gice cyose nari nkizi buri gice cy'umupaka cya Uganda guturuka hakurya kugeza mu Kinigi igice cy'umupaka cyose kugera hano hakurya mu Mutara waciye mu Mutara ku mupaka wa ntuza wa Kagitumba aho se ndahazi yego ndavuga reka nicire inzira ya panya aho tunyuze twagiye kuhagera dusanga sinzi ikibazo cy'umutekano cyahabereye yego dusanga record fence zagezeyo ubwo record fence zari zigikora noneho dusanga hariyo n'abapolisi abasirikari bagezeyo ubwo umwaku wanje wa mupolisi nawe baramuhamagara aramanuka noneho rero record fence zidufashe batangiye kumbaza ntangiye kubabeshya uko ngiye kwambuka aho ngiye nuko babandi nabo babatugezeho basirikari bati bimeze bite ndabasobanurira bati kujya ushaka kunyura hano bari benshi bari benshi kubera iki ushaka kunyura abandi bantu bari bagomba kwambuka bari benshi cyangwa ari wowe wenyine ku mupaka aho ngaho hari abantu benshi bashaka kwambuka hakurumva abantu bajya mu kazi bakorayo abavayo muri Uganda n'ibiki byose nanjye rero nayo ndi muri aba bashaka kwambuka bigendera bambaje icyo ngiye gukora mabwire ko ngiye gusura urumva ariko ntibangiyewe ntibyemewe kugeza n'uyu mwanya ndavuga ngo ni Yesu wabikoze kubera ko ntabwo bigeze bambwira impamvu yabiteye yego aho ngaho rero nagiye kunyura bambujije gutambuka bo baramfashe barongera turazamukana tugerana kuri kaburimbo ubwo nari kumwe n'umugore yego barangije badufatira imodoka itugarura Musanze tugaruka i Musanze tugeze Musanze nibwo ngo byahabereye nibi tuza Nyabugogo tugeze Nyabugogo umunsi umwe fata imodoka inyerekeza igatuna ubwo naho ngo niho ngiye kwambukira yego ngeze igatuna rero naho ntibyakunze ariko hose nageze ku mupaka neza yego ngo ngiye gusinyisha ahubwo nagaruwe n'umuvandimwe w'umushehe waruriyo ayoboye akarere ka Gicumbi urumva noneho uwo mushehe akaba yarashinzweyo n'ibikorwa by'amazi yari yaratsindiye n'isoko ry'amazi noneho warambwira ati ngiye sinjya nkunda kuboneka ku musigiti cyane hariya hafi y'aho ntuye niho ugiye kujya urakorera wowe ubwo nari nasengeye ku musigiti wa Byumba ndanaharara ubwo rero mu gitondo turabonana noneho rero habaye nimugoroba arambwira ati rero kugira ngo dushobore gukorana neza hano wumve ibintu by'Imana uragenda ujya kuzana icyangombwa mu mudugudu w'iwanyu ndamubwira ko mfite ibyangombwa by'idini nkoreraho ko wabibonye ko nabikweretse kandi nawe kubizi ko tuziranye ko twakoranye ko twahuriye mu manama kenshi waretse tugakomezanya ikibazo kiri hehe urajya kuzana icyangombwa cyo mu mudugudu ndamubaza se icyangombwa cyo mu mudugudu aho ndibuzane naho mperukira gukorera naho mvuka bite urajya kuzana icyaho uvuka mbayeruka kera yewe ntabwo bamenye ngo nuko nguko bimeze tisawa umuntu nyine wiyemera ndavuga nti akibazo mfite mu mudugudu nzajyayo kangeyo mu gitondo arabyuka aragenda yego agiye nanjye mbyuka nitegura kujya gushaka icyangombwa ahamagara umugore we kuri telefone ngo uwo mugabo n'umugore we nibatahe bagene ntabwo tugikoranye yewe wabyumvise ndangije rero nibwo nafashe ingamba zo kugaruka ahangaha Nyabugogo yego garuka Nyabugogo ubwibazo byanjye mbese urumva mbese ga nanyuze mu butuntu twinshi twankururiye ubushomeri bukomeye urumva noneho hazamo na yandwara nakubwiye yamfashe mu kwezi kwa 11 2012 naragiye kurishira muri kurishira naho hari mu karere ka Nyabihu nagiye gukorerayo ari idini banyohereje n'ubundi ngo nyuma yagezeho baza kumpamagara bampuza n'umuntu wari uhagarariye idini ya Isilamu mu karere ka Nyabihu bambwira ko dukorana ngiye ngakorera kurishira nahamaze umwaka wose Brazil nta n'igikeri na kimwe bampaye yego kandi twaravuganye umushahara urumva yewe ibyo byose kuzamuka mbega mperuka gufata amafaranga y'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda bampemba mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umwe mu kwezi kwa kane cyagiye nakubwiye nari nafashwe na bwa burwayi bwabaye butoya bugashyira vuba yego icyo gihe mperukira amafaranga y'uyu muryango
ubwo rero nyuma yaho ubushomeri bwaraje yandwara yindi yamazeho umwaka irankomerana nirwanaho nkora ibishoboka byose tugurisha ibyo twari dufite ngurisha n'imyambaro nagurishije amakanzu Brésil yewe naraguze amakanzu nabaga mfite amakanzu meza cyane narayagurishije urumva hari uburyo abashyeye bambara ukagura ikanzu ukagura ingofero yayo ukaba na sandali zayo yego ibyo bintu birahenda nagendaga mbigurisha amafaranga make ye baba we kugeza ubwo nsigaye ndi wa muntu w'umushomeri Brésil umushomeri kuburyo hari gihe nagezemo umuntu akangabira ipantaro nambara kayifungisha umukandara bikananirana nkajya gutoboza izindi ntoboro cyangwa ngashyiramo umushumi kubera ko itananguye urumva amakanzu yo nari narajugunye kubera ko nari narayagurishije yarashize ntakongera gutekereza no kuyagura kubera henze urumva ungabiye ikanzu nawe se kubera wenda nkiri mu idini akambi yashaje yego Brésil ndagenda ndakubitika ndagenda ndababara pe ubushomeri buramfata no ku munsi nahama nitabiriye umuhamagaro urumva yego kugira ngo nsoke mu idini ya Islam reka kano kantu nkavugiyeho kugira ngo nsoke mu idini ya Islam nararyamye ari nijoro yego noneho aho nari nyoboye hano hano muri Rwamagana mu murenge wa Karenge yego urumva noneho njyamye mu ijoro nko masaa sita z'ijoro munaraza arankomanga arambwira ngo kanguka ndakanguka ndicara ndangije kwicara arambwira ngo iki nicyo gihe noneho cyo gusohoka yego ugasezera kandi kumugaragara apana ujyanye no kugenda wihishe kuko mva guzaguma mu idini ariko ugakizwe kuko nubundi aho ngaho naratangiye kwakorera ibwiriza butumwa nari mfite abantu duhura ku mugoroba tukaganira abayisilamu ndetse n'abakristo noneho iryo joro ambwiye ngo kanguka ndakanguka arangije arambwira ngo iki nicyo gihe cyo gutangaza ibyo nakubwiye arambwira ngo aha hantu ndi ndasohoka njye gutangaza ibi bintu arambwira ati urasohoka ugende ubitangaze arambwira ni ukuzi ko ntako ndi umushomeri nkaba nta mafaranga ngira yego no kurya birangoye ubu ngubu ndasohoka muri iyi nzu ndajya hehe yego arambwira ngo we sohoka utere intambwe ibisigaye bindekeye yego ambwira n'ukuntu ndi bwandika ibaruwa yo gusezera ibaruwa narayiteguye koko mu nkoresheje ikayi n'ikaramu mu gitondo oya muri iryo joro hamagara umwe mu bantu twakundaga gukorana ako gatsinda noneho ndamuhamagara ndamubwira nti sha mukuru wanjye uziko avuye hano yego ati yakubwiye iki uziko ambwiye ngo ninsoke njye gutangaza ibyo yambwiye kuva kera ngo none se wabimwemereye ambwiye yuko ngomba kubikora kandi nanjye nabyemeye none se watekereje kuri icyo kintu cyo kuba uri mu nzu y'abandi uravaho ngaho urajya kubaye ko numara kubitangaza bari bukwirukane ntiyambwiye ngo nintere intambwe ibisigaye azabyikorera yego bwarakiye mu gitondo ndagenda nshaka mashini maze kubona mashini ndandika ibaruwa kuko mashini nzi kuyikoresha yego nandika ibaruwa ndangije kuyandika kuko nategu uko bayimpaye ngenda buri kantu kose mvugamo ntanga igihamya muri Korani na Bibiliya Korani na Bibiliya Korani na Bibiliya ndangije rero yabaruwa nyirangije yego ndagenda ndanyishira kuri WhatsApp nshira no mungura n'amabahasha yego aho ndashoboye kwandikira ngashira mu mabahasha noherereza buri wese narafotoje ngenda noherereza buri wese no kuri WhatsApp noherereza bamwe mu bashyitsi twari tuziranye aho nafite nimero zabo yego Brésil uzu rugamba rwabayeho habaye urugamba yego mu gusohoka amabaru wamaze kugera mu bantu hahaguruka abantu batumwe n'umuryango w'abayisilamu hano Kigali yego kuko ariho icyicaro gikurukira hahaguruka uwari uhagarariye intara yego mu ntara y'uburenge y'iburasirazuba yego urumva uwo bohereje hahaguruka umuyobozi uwari uhagarariye akarere ka Rwamagana yego muri Islam uwo muyobozi we arihagurukira azana nabo bantu yego baraje batanteguje bahamagara ku murenge bohereza umuyobozi uwo umurenge wohereje ubahagarariye kuko gitifu ntiyaje yego haza umuyobozi abayobozi abantu babiri harimo umuyobozi wa polisi Karenge haza umuyobozi w'akagari haza umuyobozi w'umudugudu yego urumva baraza noneho barangije batumiye abaturage bose b'abayisilamu bose barabatumiye yewe bagiye kumbwira ko bahageze umusigiti wuzuye yesu we
ndagenda bampamagaje ninjira mu musigiti nsanga umusigiti uruzuye yego barangije batangira kumbaza ibintu nakoze ibyari byo ndasobanura barambaza bati ibi bintu wabikoze ku giti cyawe cyangwa hari uwakoheje kubikora ndababwira ngo ya ninjye wabyikoreye ku giti cyanjye yego barambwira bati se ibi bintu urumva ushobora kwisubiraho cyangwa ntabwo nisubiraho ese wabuze ibi bintu aho birimo birakwerekeza ngiye nakoze ibyo nagombaga gukora icyerekezo biri bunjyanemo kindi kirenze icyo uwampamagaye nyeretse ntabwo icyo nkizi yego ngiye kwamamaza ubwami bw'Imana buhagarariwe n'umwami wacu Yashuwa Hamashiya uwo mwizera nka Isa Masihi Ben Mariam yego barangije bate uwo muyobozi w'abayisilamu arambaza ngo none se ukora ibi bintu waba witeguye igihano gitangwa n'idini ya Islam giteganyijwe n'amategeko ahana umuntu wavuye mu idini kandi akagerekaho no n'ibingibi byose wakoze ndamubwira ngo igihano ndakize bo barangije bati se wemera ko tuguha igihe cyo kwisubiraho basi ntagiye nshaka cyo kwisubiraho kuko sinteze kwisubiraho barangije rero bamwe mu basore bari baraho ngaho barahaguruka bati reka tumukubite tumukubitire aha ngaha abapolisi bari baraho noneho wa muyobozi w'abayisilamu arababuza ati oya nta mpamvu yo kurwana mu mwihorere Allah azamwihanira yego kandi mu Rwanda ntabwo byemewe birangiye Sheikh arambwira ati umuntu wasohotse mu idini w'Isilamu ahabwa iminsi itatu yo kwisubiraho twebwe rero iminsi itatu tuyiguhaye kuba wasohotse muri iyi nzu uzi impamvu bakubwira iminsi itatu iyo wavuye mu idini kubera ubushake bwawe yego baba bategereje ko wisubiraho yego utakwisubiraho bakaguha igihano ubwo baguha amahugurwa nyine baraza bakakwigisha kugira ngo wisubireho utakwisubiraho bakaguha igihano cy'urupfu yego ego noneho cyangwa se barebe nimba hari uwaguhatirije akagusaba kuyivamo barebe nimba kurusha amaboko noneho nibasanga kurusha amaboko baguhungishe yego bakujyana handi ushobora gukomeza ubuyisilamu bwawe wisanzuye gatatu barebe niba ari ikibazo cy'inzara yego bagushakira ibyo kurya baguhakire n'akazi ukora ariko we gusohoka mu idini ya Isilamu ibyo byose basanze bidahari bagasanga ari ubushake bwawe kandi ukaba udashobora kwisubiraho uhabwa igihano cy'urupfu yego ngibyo rero ibyo bari bateganyije noneho birangiye umugabo amaze kubivuga abari aho bose wa mushehe arahaguruka arababwira ngo uyu mugabo yahagurukiye gusebya idini ya Isilamu yahagurukiye gusebya intumwa Muhammadi yahagurukiye gutukana no guteranya abakristo n'abayisilamu ubu yazanye amacakubiri arimo arakora afite ingengabitekerezo yego abaga ni karabaje baba barasabye bati turasaba ubuyobozi bwite bwa leta ko uyu mugabo bamuhagarika ntiyongere guhura n'abantu babiri cyangwa batatu ntazasubire mu rugo rw'umuntu n'umwe bati muhagarika inyigisho zarimo aratanga baravuga noneho rero umuyobozi wari waturutse ku kare k'umurenge arahaguruka arabaza ati se aha hantu batuye hari ikibazo afitanye n'abaturage ati ntacyo babaza umuyobozi w'akagari ati ngiye nta kibazo baza umukuru w'umudugudu ati ngiye nta kibazo uwo muyobozi aturutse ku murenge ati ngiyewe nsanzwe nzi ko uyu mugabo yitabira ibikorwa bya leta yego aza mu nama ajya mu muganda akora buri kimwe cyose yewe no mu bantu dufite babajyanama bacu atanga inyunganizi turamuzi haba mu manama ku murenge cyangwa mu baturage yego turamuzi ati rero nima no mu mudugudu wase nta kibazo afite ku kagari bakaba bemeza ko nta kibazo afite none twebwe murimo murasaba yego turabihera hehe batireka tubiharire abanyamutekano ushinzwe umutekano ati muri iki gihugu nta muntu wemerewe kuri mu Burundi keretse
afite amakosa akomeye yafite amakosa akomeye kandi nabwo haraho agomba kunyuzwa akajya kuyahanirwa yego ati rero mu bintu mwamureze byose twe twumva nta kintu na kimwe cyamubuza guhura na bagenzi be yego nta na kimwe kimubuza gutura muri uyu mudugudu cyangwa ahandi ashaka muri uyu murenge yego nta na kimwe cyamubuza gusura inshuti n'abavandimwe ibindi mwamureze ngo afitemo amacakubiri ati mu byo mwasomye muri iyo baruwa nta na kimwe twumvise cy'amacakubiri ibyo mupfuye ni imyizerere kandi twebwe ibyo ntago dukwiye kubishingiraho yego batahubwo afite uburenganzira kandi aridegembya kimwe n'abandi bose ati twebwe nta kibazo nuko ati uwo muyobozi kandi ati wa polisi araho ati kandi iyo minsi atumwamuhaye ni mike umuhe 15 bati twebwe ntago twakwemera kumuha iminsi 15 nitumuha iminsi 15 ibizabera hano muzabyirengera afanda ati oya mutazana bya bindi by'ubutagondwa ateje umwabona turagiye mugahita mukora ikindi kugira ngo kimwitirirwe barangije abarambajije ati ko baguhaye iminsi 3 urabivugaho iki ndababwira ngewe iminsi 3 nta kintwaye data wo mu ijuru wampamagaye azi aho ndi bwerekeze muri iyo iminsi 3 rero mumari mubareke nta kibazo barangije bati okay ubwo byemera nta kibazo bati uratanga urufunguzo ibyangombwa by'umusigiti byose amazi turafunze inzu niyo urimo muri iyo minsi 3 kugeza irangiye yego rezi imana yakoze igitangaza bamaze kugenda muri uwo mugoroba abantu baramamagara bati ko twumvise ibintu bimeze bityo noneho bihagaze bite ko twumije ko bakwirukanye aho ngaho iminsi 3 wabonye aho uri buge naho ndamenya ndi bwerekeze abandi baranyihorera uwo munsi baraganira ubwabo ku munsi wakurikiyeho yego barongera barahura baraganira noneho baba baravuze baturamuntu reka tumukure hariya yego bo ubwabo barateranya kugira ngo bakodeshe inzu bakodeshe inzu inzu ya mbere twagiye gushaka twarayibuze iya kabiri mu ijoro rimwe turayishaka umuntu wari nyirayo yari ari mu Bugesera aturangiraho turi gukura imfunguzo inzu turayireba turangije atubwira amafaranga barangira bavuga bati twe turishura ukwezi kumwe ibisigaye so mu ijoro azirwarize urumva muri abo bantu batanze amafaranga harimo umugore watanze amafaranga 5,000 ari umuyisilamu ukomeye mu itorero mu idini aho ngaho ubwo byarangiye ngiye muri iyo nzu kuva icyo gihe sinigeze nongera kugira ibibazo byo kuvuga ngo abantu baraza guteranya ngo bishure inzu ngo cyangwa ngo biragenda bite nta kibazo kirekire nigeze mpura nacyo nta ntambara nahuye nazo nta muntu wanyirukanye mu nzu ye ngo ambwire ngo uranyambuye niyo nashoboraga gutsinda ntamwishyuye ntabwo baranyirukana ngo avuge ati genda tuvira ahangaha arategereza akihangana urumva ibyo byose rero nuko byagenze kuko nasohotse mu idini ya Isilamu yego ubwo ndasohoka baribwo nerura nshyira ku karubanda utangira ibyavuga butumwa tubwishye aha ubwo urumva rero kongera gutekereza ko nge nafata inzira yo gusubirayo cyaba ari cyo gikomeye cyane subwo nagereyo nkavuga iki ninde wanyemera ninde wamvugisha ubwo kaba kambayeho kwaba ari urupfu rwanjye reka tuse nk'abagana ku musozo ariko mu minsi imana nidukundira tuzongera dukora ikiganiro utubwire bimwe mu bintu byatumye uva muri Islam donc ibyatumye uhindura imyizerere cyangwa imyemerere kuko wakomeje kutubwira yuko muri Coran bavugamo Yesu Kristo bamufata nk'intumwa y'Imana hanyuma komeza natubwira ko ku mperuka Yesu Kristo azagaruka kandi nako Bibiliya tubwira no bitubwira ko Yesu Kristo azaza guca amateka udusobanurira impamvu yo kurivamo hanyuma tuzanaganira hari amakuru njye numva yuko hari abakristo benshi baba mu idini ya Islam usanga barimo ariko bakagumamo utubwire se nyuma yo gukizwa kwawe uko waje gukora ivuga butumwa mu ba Islam ese byagize umusaruro byagenze gute hari impaka ziri kunyanya zivugwa bavuga yuko ngo iyo habayeho idirifitiri cyangwa se iraidi ngo ipirawu baba batetse ngo ifite ukundi baterekereshejwe abadayimoni hari abavuga yuko ipirawu ngo yatetswe ngo mu mazi bogesha abantu bapfuye ndagira ngo ibyo byose uzabitubwire nk'umuntu wari umuyobozi muri kiriya gihe nk'umuntu wari uyoboye muri kiriya gihe nk'umuntu wabaga muri nyine muri Islam hejuru kugira ngo basobanukirwe neza kuko nyine hari igihe usanga
ubana n'umuntu ukamutinya ariko wakubaza impamvu yo gutinya umuyisilamu umugenzi umuturanye ukibaza impamvu yayo ugasanga umuyisilamu agutumye mu biro runaka ugatinya kujyayo cyangwa ukagenda uvuga yuko uri mu masengesho cyangwa se wahaze tuzamenye impamvu yabyo hanyuma ndumva bizadufasha cyane gusobanukirwa idini ya Islam ariko kandi nanone bidufasha kumenya umundi Kristo uvugwa muri Islam ni muntu ki yego umuntu ushaka gukizwa mu idini ya Islam umuntu yamufasha iki yamugira nama ki cyane yuko uzabaduha information zihagije. Yes, murakoze. Reka ngushimire cyane ugiye kuduha nimero zawe hanyuma umuntu uzakina kuvugisha zakuvugishe ariko kandi nanone ntago nabura kukubaza nti se cher uyu munsi wa none izina cher uracyemera kurikoresha cyangwa ryarangiranye n'igihe cyaryo cyakabiri ko wakomeje kutubwira yuko kuva 2011 bakwirukana mu buyobozi bwa Islam utonye kugira umugisha wo kubona akazi ese usenze imari kubwira iki ni imana yaba yaragufungiye cyangwa ni wowe ubona igihe cyabyo kitagera ese uyu munsi wa none utunzwe n'iki kugira ngo abantu nibyo bintu babimenye Brezi ari ikibazo rero urantari busubize kubera ko biba bigoye kuvugira ubuzima bwawe bwose kuri kamera cyakora da sibyo nanye ndabyemera ubwo rero icyo nzi gusa nuko vrema uyu munsi nta kazi mfite ngi gusengerageza kugenda nshakisha nkuko nabandi bose bashakisha kugira ngo dushobore kuba twabaho ibyo turabikora sibyo yego imibereho yacu data mwijuru we arabizi yego uko tubayeho wow uranyihanganira yego rwose ne kugira byinshi mvugira ku kamera ndayubashye cyane murakoze hanyuma ikindi kibazo nashaka kukubaza uyu munsi wa none babadamu batatu ngo tubwiye ko bose mwagiranye mufitanye igihango cy'abana iyo miryango ugerageza nayo kuyitaho cyangwa se icyo ubonye bose ugerageza kubasaranganya cyangwa kuva wa munsi mutandukana byararangiye ya urakoze cyane hari uburyo imana ishobora kumpamwo umugisha rero iyo bigenze bityo ni mbona ko mfite umuryango ntabwo nakwihutira kugura umwenda sinakwihutira gukemura ikibazo cy'umwana ndi kumwe nawe ngo nibagirwe undi uryamye mu nzu hirya yego aho ntari sibyo rero ndabigerageza urabigerageza nubwo biba bigoranye kubishobora kubera ubuzima tubayemo sibyo ubuzima turimo ukwisi hagaze muri iyi minsi urabona hanze ukuntu hameze biragoye rero iyo udafite akazi rero gahoraho aba ari ikibazo gikomeye cyane intambara duhura nazo rero zimeze nk'izo n'abandi bahura nazo ushobora kugira ikibazo ku ishuri ry'umwana umwana bakamwirukana ku ishuri ugakora ibishoboka byose ukiruka hirya no hino mu bavandimwe kugira ngo ubone amafaranga utange ku ishuri umwana yige akore ibizamini cyangwa bigende bite sibyo ibyo byose ni intambara turwana nazo rero izo nshingano zo kwita ku bana Imana yampaye ni ngombwa ko nzikora korera bo ndi kumwe nabo nabo tutari kumwe kuko byose ni njyewe bireba yego ryazina shehe rero riracyakora cyangwa byararangiye izina shehe rero kuba umuntu yarikoresha ntacyo bintwaye njyewe ntacyo bintwaye kuko nta kibi kiri muri iryo zina izina shehe ni izina rifite ibisobanuro byinshi mu rurimi rw'icyarabu ushobora kurikoresha uvuze ngo umusaza umuntu mukuru sibyo nubwo ryakoreshejwe kenshi bigendanye ku idini rigakoreshwa ku bantu bize idini ya Islam. Yego. Rero kuba umuntu ari shehe ntacyo bitwaye kuba warikoresha rwose nta kibazo. Yego. Kuko umurimo umuntu yakoze ni nkuko umuntu ari umupasteri akabivamo ntakomeze kubikora burya ntibimukuraho bya bindi byo kuba yari pasteri. Yego. Njyewe rero kuba wanyita shehe cyangwa ukanyita irindi zina ntacyo byantwara nta kintu na gitoya rwose bimpungabanyaho. Yego. Urakoze cyane ndagira ngo dusubikire ahangaha ikiganiro cyacu uduhe nimero zawe kugira umuntu uzagukenera azakuvugishe hanyuma usoze udusengera imana igumugishe aha nimero yanjye hari kampani nimero ebyiri nizo ngira ya MTN ni ya Tigo ya MTN ni 0788 70 59 51 0788 50 59 51 hanyuma hakaza ya Airtel Tigo ni 0782 8091 37 0782 8091
10:37. Izo nizo nimero zanje. Bavandimwe bakundwa ushobora kunyandikiraho kuri WhatsApp, unampamagaye nakwitaba haba kuri WhatsApp cyangwa se mu buryo busanzwe, wakohereza message ukambwira amakuru yawe, ukambaza icyo ushaka kumbaza, yego byose biremewe nta kibazo. Rero kumvugisha nimero nizo. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Twasenga. Data wa twese uri mu ijuru, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, ndagushimiye wowe wabanye natwe kandi ukanatugirira neza mu biganiro twakoze. Dusoje tugusaba kugira ngo uheshe umugisha abumvisha iki kiganiro. Data ndakwinginze kugira ngo iki kiganiro twakoreye aha ntihazagire n'umwe gikomeretsa, ahubwo cyubake imitima kandi kigarure icyizere muri benshi, buri wese amenye imbaraga zawe, ubushobozi bwawe, ububasha bwawe no gukiza kwawe. Nyakubahwa Data wa twese uri mu ijuru, iki kiganiro dukoreye aha reka gihindure imitima ya benshi kandi benshi bakomeze gufashwa mu ijambo ryawe no kuzura umwuka wawe wera. Ngaho rero shigikira iyi cano mwami Imana ya Zaburi Nshya, ushyigikire umunyamakuru Plaisir n'abandi batekinisiye bayikoraho kugira ngo bose bashyigikirwe n'imbaraga zawe. Uheshe umugisha abumva ibiganiro, abaduteze amatwi, abatureba bose bakomeze kujya bahabwa umugisha nawe. Buri wese umwubakire ubuzima, buri wese umushyigikire, buri wese umwubake mu buryo bw'umwuka no kumuteguza kwinjira mu bwami bwawe bwera. Ubwami waduteguriye dukwiriye kwinjiramo. Nitwumve impanda yawe tuzumve dufite umunezero kandi dufite ibyishimo. Wakoze kubana natwe. Reka tugusabe gukomeza kutugirira neza, mu ngo zacu hagere uhateshe umugisha wawe kandi ukomeze kutwubaka kugira ngo dutegure n'ibindi biganiro tuzongera gukora ahantu mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen.